Minisitiri w'Intebe n'abagenzi ba Minisitiri tubifurije ikaze muri iyi ngoro bakoreramo. Nk'uko mubizi rero nyakubahwa Minisitiri w'Intebe yifuje kugirana ikiganiro n'itangazamakuru ryaba irya hano mu Rwanda cyangwa se mpuzamahanga kugira ngo abaganirire abasobanurire ku bibazo bimaze iminsi bivugwa ari birebana n'imibereho myiza y'abaturage, birebana n'ubukungu, ariko ndabizi nk'abanyamakuru ntago mwabura no kumubaza n'ibindi cyane cyane birebana n'umubano w'u Rwanda haba mu karere cyangwa se n'ibindi bihugu. Ubwo rero mu kanya araza kugira icyo abatangariza mubone kubaza ibibazo. Nkaba nagira ngo rero mu rwego rwo kugira ngo ducunguze uburyo umwete twihute, buri munyamakuru aze kurasa ku ntego, avuga izina rye, avuge igitangazamakuru akorera, hanyuma abaze ibibazo bibiri cyangwa se bitatu. Nifuza yuko mwagira vuba kugira ngo nibura buri munyamakuru wese uri hano aze kubasha kugenda akoze icyamuzanye. Hanyuma byakabaye byiza abaminisitiri murabona imbere yanyu, niba mwumva hari ikibazo mwabaza umuminisitiri cyihariye mwamubaza cyangwa se mukabaza nyakubahwa Minisitiri w'Intebe. Pour la presse internationale, je m'appelle Alain Bernard Mukorarinda, porte-parole adjoint du gouvernement. Et au nom du Premier ministre et de ses collègues ministres, je vous souhaite la bienvenue à la primature. Comme vous le savez, Monsieur le Premier ministre a souhaité animer une conférence, un débat avec la presse pour parler des problèmes socio-économiques qui sont dans la presse depuis quelque temps. Et je sais très bien aussi qu'il pourra aussi également répondre à vos questions concernant les relations du Rwanda, les relations géopolitiques, que ce soit au niveau régional ou au niveau international. Donc je souhaiterais que chaque journaliste qui voudrait poser une question, qu'il aille directement au but, qu'il donne son nom, la presse pour laquelle il travaille, et puisse poser 2 ou 3 questions pour que tout le monde puisse à la fin pouvoir faire son travail. Merci. Nyakwa Minisitiri w'Intebe ijambo ni ryanyu. Murakoze Alain. Nagira ngo mbanze nshimire icyambere na mbere abanyamakuru bitabira ikiganiro. Mbifuriza ikaze kuko tumaze igihe Covid yaratumereye nabi. Nishimiye ko twongeye guhura ku buryo buri imbona nkubone, buri physical. Nyuma y'imyaka igera kuri 2 abantu badahura ngo baganire ku bibazo by'igihugu, cyane cyane mwebwe muri abafatanyabikorwa bacu beza mufasha nk'uko nababwushize, mudufasha nka leta kwirakwiza ingamba twashyize dushaka gushyira mu bikorwa no kuziganiriza abaturage. Ubwo duherukana rero hari muri Covid hagati tuganira ku kibazo twibanda cyane cyane ku bibazo by'ubuzima birabari cyane cyane kugwanya Covid. Nicyo kiganiro duherukana kugirana, kandi twishimiye ko muvuye hano mwadufasha kongera kudufasha kwigisha abaturage, akaba ndetse impamvu duhuriye ngaho uyu munsi nuko ibyo twashaka byashobotse, nuko byashobotse twaripimishije turikingiza, tubifashijwemo ibyo twakwita kwigisha abaturage, twese turigishanya cyane cyane itangazamakuru mwagize muri runini rutuma rero ku mibare ya Covid igenda ishira igabanyuka kubera iyo effort yakozwe mwagize muri nkangira ngo mbashimire. Ubwo rero icyo gikuba mwakoze nicyo cyongeye gutuma duhurira aha ngaha, kandi nidukomerezaho n'ubundi tuzongera tubahurire. Nkuko bisanzwe ro muri kiganiro uyu munsi twashatse kuvuga ngo ese niba twarashyize mu ngamba mu nshingano ingamba za Covid zagiye zifatwa, ubu duhagaze gute mu rwego rw'ubukungu, turimo kuzanzamuka recovery, kugenda tuzahuka gute, ubukungu bwacu buzahuka gute. Niyo mpamvu twumva dukeneye kongera kugira ngo tubaganirize cyane cyane ko hanze aha cyane cyane muri media murabizi hari bivugwa biciro ubukungu bw'igihugu, ese buzazahuka, ese buhagaze gute. Turabizi ko mukurikirana imibare kenshi isorwa na Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ndetse n'ikigo gishinzwe arusha imibare, ariko ni byiza ko tuyiganiraho kuko beyond nyuma y'imibare hari ukundi kuri two twamaganira namwe kuko imibare izisobanura icyabaye mu buzima bw'umunsi kundi bw'umunyarwanda. Nkaba rero ngira ngo mbabwire ko ubukungu bw'igihugu n'inzego nyinshi cyane, nazanye n'abaminisitiri bagera kuri 6 hano, ndetse
n'abayobozi b'ibigo bya leta bari buze kumfasha kubaganiriza kugira ngo nk'uko umuhuza w'amagambo yabivuze haramutse hari ikibazo kiri specific kihariye mwakibaza mu minisitiri mwifuza kuganira nawe. Ndi kumwe rero na minisitiri w'imari n'igenamigambi Ndagijimana Oziel, ndi kumwe kandi na minisitiri w'ubucuruzi n'inganda, ngira ngo ntibakeneye kwivuga murabazi abanyamakuru muzi abantu bose. Ndi kumwe kandi na minisitiri w'inzi n'ubworozi, hakaba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu local government, ndi kumwe kandi na minisitiri ushinzwe ibikorwa remezo, minisitiri w'ububanyi n'amahanga cyane cyane ushinzwe ibikorwa byo muri aka karere bya East African Community ariko n'ububanyi n'amahanga muri rusange. Ndi kumwe kandi na minisitiri ushinzwe ibikorwa bya guverinoma muri primature ndetse n'umuyobozi wa Revenue Authority. Abo ni abantu tugira ngo tuganire namwe, tubumve namwe, tukomeze kuvugana icyo twafatanya guteza imbere igihugu. Abo ngira ngo mbashimire kuba mwaje muri iki kiganiro, kandi nongera kubabwira ko murafatanya ibikorwa bacu beza. Icyo rero ndibuze kugaruka cyane hari butindeho muri aya magambo ndababwira yibanze mbere yo kumfungura ikiganiro, ndababwira muri make cyane ibintu wenda musanzwe muzi ariko bijyanye no ku bukungu bwacu buhagaze, ndetse ari mu karere ari nuko tubona hano mu gihugu. Muri rusange rero ingaruka z'icyorezo cya Covid murabizi, murabikurikira, zagize zishe ubukungu bw'isi yose, haba ari mu gutanga umusaruro, hari mu guhahirana, ubucuruzi, byose byagiye bigira ikibazo. Ndetse urebye n'imibare y'uburyo twagenda tuvuga izamuka ry'ubukungu ku isi byagumye hasi, muzi ko ari igihe byagiye no hasi cyane, iyo mibare mwarayibonye, ndetse yagana igihe kinini cyane. Ariko ndagaruka cyane ku y'u Rwanda. Ariko mbere ko nza ku y'u Rwanda kuko turugarije ikintu cyitwa ubucuruzi, ndashaka kubabwira ko no ku isi yose, kuko u Rwanda turi igihugu kiri ku isi nyine, ibyo dukora bihora na context y'isi yose. Ku isi yose buriya ubucuruzi bw'isi bwagabanyutseho 8 hafi n'ice 2% mu mwaka wa 2020. No kuvuga ko uko ubucuruzi bwagize iyo ngaruka mbi ya Covid, ubwo ku isi niko natwe tugiye ingaruka hano imbere mu gihugu. Nkabangira ngo rero tuvuge ubucuruzi yo twumva ko u Rwanda ntigwicuruzanya ahubwo rucuzanya n'amahanga, niyo mpamvu umubare nguvuze wo ko bwarasubiyeho 8.2% muri 2020. Byumvikane ko n'ibyagiyeho tuba mu Rwanda byaturukaga aho ngaho. Iyo rongarutse ku bukungu bw'igihugu cyacu uko twari twabupanze mbere ya Covid, murabyibuka bakurikiye gahunda twita NST1 yatangajwe mu mwaka wa 2017. Twe twihaye intego yuko buri mwaka twagenda dushakira ko buri mwaka twaba dukura ubukungu bwacu bwatera imbere, growth ya nibura y'9%. Twe twihaye 9.1%. Ndetse iyo urebye uko twagiye dukura mu bukungu mbere yuko Covid itangira, twasaga n'ababiganaho twanabigezeho, kubera ko uvuye 2017 yego twari turi kuri 4 ariho twagizeho NST1, ariko twagiye kugera muri 2019 growth yacu izamuka ry'ubukungu ryari maze kuba 9.1%. Iyo ntego murumva ko twasaga n'abayigezeho. Covid rero hiziye mwarakurikiye, twagize nubwo tujya muri munsi ya 3.9%, munsi ya zero kubera Covid. Icyo gihe marabizi ubuzima bwarahagaze, umusaruro uhagarara, tugira ingamba nyinshi zo kugabanya Covid zatumaga abantu badashobora kongera gukora. Icyo ndibuza kugaruka hano cyane ngira ngo twese twumve n'abanyarwanda, ndetse kinasobanura ko ingamba zafatwaga zahuraga n'ibyabaga, nuko muri buze kwibonera ko imibare igaragara inzego zagiye zishobora gukomeza gukora mu gihe cya Covid zashoboye gufasha ubukungu bwacu kutagwa mu mazi cyane, kudahomba cyane. Ndabigarukaho nko ku rwego rw'ubuhinzi. Iyo rero urebye uko muri icyo gihe izo sectors zagiye zikura, ugasanga nk'ubuhinzi bwari kuri 6.1% muri 2018, twagiye kugera muri 2020 nibura bwo bugira 0.9%, kuko nkuko mubizi no twakoraga lockdown, ubuhinzi twaravuga ngo bwo bukomeze nibura abantu bahinge basarure. Ariko reba nk'inganda, kuko inganda zisaba movement y'abantu cyane no kujya ku kazi cyangwa services, twagize hasi ya 0.2%, munsi ya 0. Muri service tugera hasi ya 0.5%. Ibyo byumvikana ko ingamba twafataga muri Covid zisobanuye ibyo twagezeho, kandi byatumye ubuzima bwacu bukomeza kubaho. Iyo urebye rero n'uburyo ari ubucuruzi byo twakuraga hanze mu gihe cya Covid, twarakomeje kugerekeza ibiva ku buhinzi, ariko cyane kujyana hanze biva ku buhinzi,
na minerals zimwe na zimwe, ariko rero biva hanze akenshi twongeyemo cyane cyane ibiza gufasha ubwego bw'ubuzima bwo kugira ngo turwanye icyorezo cya covid. Ibyo rero byarakozwe kandi n'umusaruro twashoboye kugenda tubona utuma tubona ubukungu bwacu n'uyu munsi bukiri ku murongo. Ingarutse rero ku rwego rw'ubuhinzi navuze ko rwashoboye gufasha ekonomi yacu kutagwa cyane cyane hasi. Ubuhinzi muzi ko hari investments tubukora, hari amafaranga tubishyiramo nka guverinoma, ndetse abaturage nabo bagashyiraho kabo, bahinzi borozi bagahinga bakorora nabo bashyira investment nini cyane. Ariko muzi ko hari n'ibintu bihuye na climate change, bihuye nuko ikirere kiba kimeze. Dufashe nk'uyu mwaka, ndagira ngo bize kugenda bisobanukirana turuze kugirana. Nk'uyu mwaka muzi ko twagize ibiza by'ibice bibiri. Wajya mu ntara y'Uburasirazuba muri Eastern Province, habaye icyo mu Kinyarwanda bita amapfa. Izuba ryaravuye ryinshi ryumisha ibihingwa, ndetse n'amatungo amwabura n'ubwatsi bwo kurya. Kandi buri ntara y'Uburasirazuba ifite ukuntu itunga u Rwanda kujyana cyane cyane n'ibinyampeke cereals, cyane cyane ibigori ndetse n'ibishyimbo. Ibyo rero byatumye ariko sicyo cyabiteye, ariko twahise dufata imyanzuro yihuta. Abakurikiye mwarabibonye aho twavuze duti kugira ngo ubukungu butagwa hasi cyane, na ya ntara gaburiraga igihugu ku bijyanye na cereals nayo ikabura ikitunga n'igitunga cyayo cy'igihugu gisigaye, twashyize ikintu cya irrigation. Dufata imirimo imwe n'imwe yahinzemo ibyo bihingwa igera kuri hegitari 7,000, dushyiraho uburyo budasanzwe bwo gushyiraho irrigation. Ubwo no kushyiramo kuhira ku buryo bukurikiranye cyane, ku buryo umusaruro n'ubwo waje kurwa mu rwego rw'igihugu ntabwo waguye bikabije cyane. Mu by'ukuri iyo turebye neza, nubwo tukiri mu gusarura, bamwe batarangiza gusarura, ariko tubona umusaruro uzagwa ku bice nibura 6%. Ni ukuvuga ngo wava nko kuri toni 378 twari twarasara umwaka ushize, ukagana kuri toni 357 hafi aho ngaho. Tukumva n'ibyo ngibyo izo mbaraga zashyizwemo zaratanze umusaruro, bitatuma tujya twita ko tuzajya muri food insecurity, ngo tuvuge ngo ibiryo bizabura cyane. N'ibindi n'ibishyimbo byera muri ako karere nabyo muri iyo ntara nabyo byagabanyitseho 2%. Ariko hari n'ibindi bihingwa muri iki gihe byazamutse bitera muri iyo ntara, nk'ibirebye imyumbati yazamutseho 23%, ukareba umuceri wazamutseho 8%, ndetse n'ingano zazamutseho 29%, izo tweza mu Rwanda. Ibyo rero biraduha icyizere ko investment dufatanya n'abaturage gushyira mu buhinzi, ari abahinzi borozi ibyo bikorera, ari nibyo twe tubafasha nka leta, bigenda bitanga umusaruro. Ariko ndibuze kuza kubigarukaho. Icyo nagaruka rero kubijyanye n'ingamba, hari ingamba zagiye zigenda zifatwa mu rwego rw'isi, twese kuzamura ubukungu. Mu by'ukuri covid itangira, twese ntabwo twe tuzi kwizatinda namwe, kandi baza ko ariko mwari mubizi. Twagize mu hagati mwaka wa 2020 twibaza ko covid itangiye kugabanyuka, nubwo aje gutungura igakomeza. Dutangira kwibaza ngo ariko covid iramutse igabanyutse uyu munsi twazamura dute ubukungu bwacu? Niho twari gushyira ingamba twise izo kuzahura ubukungu. Iyo rero izo ngamba rero ikizigize kinyenzi nicyo ndagarukaho, kugira ngo tuze kugaruka no kubijyanye n'imigurire n'imigurishirize mu Rwanda. Icyambere cyari kishe ubukungu cyane mu gihe cya covid ni ingendo mpuzamahanga zahagararaga. Ingendo mpuzamahanga zidahari n'ibicuruzwa ntibigenda, n'abajya mu kazi ntibagenda, bajya gukora hirya no hino mu nganda. Ikindi nkuko navuze ni gahunda za guma mu rugo zagiye zigenda ziba nyinshi ku isi yose mu bihugu binyuranye, bigatuma abantu badakora. Ibyo gatuma nyine ibikenewe niboneka ku bukungu bidahagije, bidahura. Ndetse hajemo ikintu cyitwa iganiro y'abakozi, ahantu benshi abakozi barahagarikwaga nyine. Noneho haza n'ikintu gikomeye cyane twise ikiguzi cy'ubwikorezi, shipping cost. Ibintu bigomba kuva mu gihugu bijya mu kindi byaje ibibazo byinshi. Mwumvishe icyo bitangwa ni containers, container kwisi, aho niyo wagura ibintu kubipakira byashobora kugora, ndetse wanabipakira bigatinda mu nzira. Icyo kibazo mwaragikurikiranye, kiri mu byagize ingaruka ku bihugu byose kujyana n'ubucuruzi n'imihahirane ku isi. Ariko noneho kigira ingaruka zikomeye twebwe nko ku Rwanda nyine nk'igihugu kiri kure yaho tweza ibintu byinshi. Ndagira ngo mbahe urugero wenda hiyo cya container, kugira ngo tuvuga tujye dushyira no mu mibare, kugira ngo niyo ibintu bije guhenda tuyo twumva icyabiteye. Abakora mu bucuruzi bakwereka ko container ashobora gukodeshwa amafaranga $500 kugira ngo muri China mu Bushinwa igere mu Rwanda. Ubu ngubu hagati y'$8,000 n'$10,000. Murumva ibyo ni bari container imwe, mwumva impact, ingaruka mbi bita bigira
ku bukungu bwacu n'imihahirane yacu n'abandi bantu bo hirya no hino. Urwo ni urugero rumwe, ntabwo ndavuga imibare myinshi uyu munsi, ariko ndagerageza kuvuga ibintu byatuma twumva twese ari mwebwe mu itangazamakuru ndetse n'abanyarwanda, kugira ngo twumve neza uko ubukungu bwacu buhagaze uyu munsi. Icyo rero ikindi nakongeraho kijyanye n'ibyo n'ibikomoka kuri peteroli. Ibikomoka kuri peteroli byagiye bigenda bizamuka. Urugero naho hano uko nk'igiciro cy'akagunguru muri cyo bita barira mu Kinyarwanda bita akagunguru, iyo urebye muri uyu mwaka wa 2022 kigeze ku madolari 123, ariko ubwo muzi ko bihindagurika buri munota. Ni rimwe mu mubare wagaragaye muri uku kwezi muri average mu huza ndengo, ngira ngo niko twabivuga 123. Ariko wareba mu mwaka wa 2020 muri icyo gihe cyari amadolari 63, murumva ko kikubye kabiri. Ibyo rero bitwereka ko iyo peteroli zamutse ubwo turindira n'izindi ngaruka zose zijyanye nabyo, ariko ndaza kugaruka ku bijyanye n'ingamba nka leta twafashe zatumye nubwo tugenda tubyumva mu mibereho yacu, ariko bidakomerera cyane cyane umucuruzi n'umuguzi w'umunyarwanda. Hari ingamba zashyizweho. Ku ngamba rero zashyizweho cyane cyane twashyizeho kugira ngo dushobore kugenda tuzahura ubukungu, ndababwiramo nkeya, izindi nyinshi abanyarwanda barazizi, ntabwo leta yigeze batererana, leta ibahora hafi. Ariko iby'ingenzi ndaza kugarukaho, mpereye kuri ibyo bya peteroli, hari nkunganire subsidy twagiye dushyira mu giciro cya peteroli. Mwebwe arabatwara imodoka ngira ngo arigiye muri giciro kuri pompe, ariko numenye ko ari amafaranga yatashyiramo buri mezi abiri. Mu mezi abiri buriya tuvugura igiciro cya essence na mazutu, tukareba ngo dushingiye ku biciro mpuzamahanga kuri pompe umuntu hakabonera peteroli cyangwa essence amafaranga angahe. Iyo dusanze bigiye kuzamuka bikabije, cyane cyane mu gihe cya covid, twaje dufashe abanyarwanda gusohoka muri covid twemye duhagaze neza, twagiye dushyira amafaranga nka leta atuma igiciro cya mazutu na peteroli kitazamuka. Ibyo nagira ngo byumvikane, iyo dukoze icyo ntabwo ari ukugira ngo tworeze abagenda mu modoka gusa, imodoka zimwe tugendamo abantu ku giti cyabo, ahubwo tuba tuzi ko public transport, imodoka zitwara abantu benshi, iyo mazutu izamutse, zira modoka zo n'amakamyo atwara ibicuruzwa bindi inyinshi zikoresha mazutu. Nuvuga ngo igiciro cya mazutu kizamutse cyane, nyiri kamyo cyangwa se nyiri bus nawe mafaranga ashyira ku giciro cy'umugenzi, cyangwa se akayishyira ku giciro cy'ibiribwa cy'ibicuruzwa. Ibyo rero tubikora kugira ngo twirinde ko iyo dushyire subsidy muri peteroli, mu by'ukuri yego n'ufite imodoka ku giti cye tuba tumufashije, ariko tuba dufasha cyane abaguzi bagura ibicuruzwa bindi, kugira ngo iyo impact ya peteroli itabagiraho ingaruka mbi. Ndaza kubaha zimwe mu ngero zifatika. Ibyo rero twabikoze kuva muri covid, kuva mu kwezi kwa gatanu, ntabwo wenda twabatangaje, ariko nzi ko hajyaho message zimwe kuri radio na televiziyo. Ariko rero mbabwire ko kuva mu kwezi kwa gatanu ku 2021 ntabwo igiciro cya essence cyangwa mazutu mubona kuri pompe aricyo cyakabaye kiba gihari, burya kiba ari gitoya ugereranyije n'icyakabaye gihari iyo leta idashyiramo inkunga. Leta irakomeje kugenda ishyiramo inkunga kugira ngo dushobore kugira ngo isoko ryacu abaturage badahungabana. Ikindi cyakozwe, ubwo ndaza kugaruka ko ntangi ingero, ariko ikindi cyakozwe muri ibyo bijyanye no kugerageza uko twabyutsa ubukungu bwacu nyuma ya covid, hagiye kigaba cyo kuzamura ubukungu twita Economic Recovery Fund, nacyo ndaza kukigarukaho mwese mwagiye mucyumva, ndetse kigerageza gufasha inzego zose, uvuye ku bukerarugendo ukajya ku business zindi zinyuranye, ndetse kigera no kuri public transport, abantu batwara abantu benshi. Hagiyeho kandi programu yihariye aho twavuze dutari ko nk'igihugu ntabwo dukwiye no gukomeza kwiga uburyo bwa resilience bwo kwigira cyangwa kwihagararaho, niba ariko nabyita. Covid itangiye twabonye hamwe tuba dufite ibibazo, ibintu bimwe twumvaga bishobora kwera mu Rwanda, kusarurwa mu Rwanda, gukorwa mu Rwanda, dusanga bimwe tutarabikoraga. Dufata icyemezo cyo gushyiraho programu idasanzwe iyo twayise ngo manufacture and build to recover. Mwarayumvishe, yo kugira ngo tuvuge ngo muri izi sectors ziri specific, umuntu ushaka gukora uruganda rukora ibintu bini u Rwanda rukenera umunsi kundi, niyemeza kubikora, hari ibintu byinshi leta imukuriraho, byinshi cyane, imisoro n'ibindi. Kugeza uyu munsi nabwo ndaza kubwira uko duhagaze, ariko izo nganda zihera ku bintu dukunda kubita must have product, ibintu twumva dukeneye mu Rwanda. Umunyarwanda ntakwiye kubura icyo kurya, umunyarwanda ntakwiye kubura isabune yo gukaraba cyangwa gufura imyenda, umunyarwanda ntakwiye kubura amavuta yo guteka, umunyarwanda ntakwiye kubura ibintu nk'ibyo byibanze cyane cyane
inganda twemereza inganda zifuza kubijyamo tuziha package ituma bakora akazi neza ku buryo byihuta. Ikindi nuko tubaha igihe, ntabwo ari za nganda utangira ngo ruzamare imyaka myinshi rutaruzura, tuguha igihe kugira ngo ushobore kubenefit kubona ibyo leta yakwemereye. Hanyuma ikindi kintu cy'ingenzi rero twavuze ko ubuhinzi bwafashije ubukungu bwacu kutahungabana. Hari inkunganire yongeye mu buhinzi mu ifumbire. Muzi ko ifumbire ibiciro mpuzamahanga nabyo byagiye bizamuka cyane nk'ibyo byituruka kuri peteroli, ariko dusanga leta idashyiremo amafaranga umuhinzi n'umworozi wacu uyu munsi adashobora kugira imbaraga zituma iyo fumbire ayibona ngo afumbire ahinge yorore. Hari inkunganire mwumvishe twasuye mu minsi ishize nayo, aho leta yashyize amafaranga mu biciro by'amafumbire anyuranye kugira ngo abahinzi bacu bashobore kubona ifumbire ku giciro gitoya. Nabyo ndaza kubigarukaho gatoya. Hanyuma rero ndaza no kuvuga gato ku bijyanye n'ibizamuka ry'ibiciro by'ibintu bimwe na bimwe, ndetse tuvuga n'uburyo tugomba kwirinda ikintu cya speculation ishingiye rimwe na rimwe ku makuru atariyo, ariko iyo bigiye hanze bigira ingaruka mbi ku buzima bw'abaturage. Ngiye rero nko ku giciro, ngira ngo nabwiye ko mbaho urugero ingero zimwe zihuta ko ntabwo nshaka kwenda ari njye utinda mbabwira namaragira ngo mufungure ikiganiro mazibazo wa minisitiri turi kumwe dushobore kuganira twumve namwe icyo mutekereza, ariko ndabaha ingero zimwe. Nk'iyi nkunganire isabuzi twashyize mu bijyanye n'ibikomoka kuri peteroli, bigaragara ko navuga ko byatangiye kuva mu kwezi kwa gatanu 2021. Buriya litiro y'amazutu yagombaga kuba icyo gihe igura amafaranga 1,090, ariko dushyizemo nkunganire igura 1,058. Ayo ni amafaranga menshi ku muntu upakiye ikamyo urashyiramo litiro nyinshi kugira ngo atware ibicuruzwa. Litiro y'esansi icyo gihe yagombaga kugura amafaranga 1,161, ariko dushyiramo nkunganire igura 1,088. Aho hari mu kwa gatanu k'umwaka ushize. Buri mezi abiri tugahura tugasubiramo ibiciro dukurikije ku isoko mpuzamahanga, tukagenda ikiraba igiciro tugashyiramo nkunganire. Kuva icyo gihe rero kugeza uyu munsi nibyo nababwiraga, igiciro tubona kuri pompe tugiye kunywesha imodoka yacu cyangwa ikamyo itwaye ibiribwa cyangwa ibindi bicuruzwa, burya leta ibashyizemo amafaranga kugira ngo ibintu bigende neza. Wenda nabaha n'urundi rugero ko muri uku kwezi kwa gatatu kwa 2022 nabwo twashyizemo indi nkunganire, aho litiro y'esansi uyu munsi igura 1,256, ariko iyo guverinoma idashyiramo nkunganire iyo subsidy ibigura 2,287. Iyo ni difference nini cyane. Wareba kuri mazutu nabwo ni kimwe, umunsi igura 201, ariko yatajyamo nkunganire ibigura 2,262. Ibyo rero icyatumye tubikora nagisobanuye, kandi abanyarwanda bose barakizi, ko ari ukugira ngo hataba izamuka ry'ibiciro rikabije, hataba izamuka ry'ibiciro by'ibiribwa by'ibindi bicuruzwa n'iryo gutwara abantu rikabije cyane. Ndetse niyo urebye igiciro cyo gutwara abantu n'ibintu bandi buza kukigarukaho, gutwara abantu nako iyo urebye igiciro umuntu uvuye i Kigali agiye Rubavu cyangwa uvuye i Kigali agiye Rusizi uyu munsi, usanga harimo itandukaniro ry'amafaranga 1,000 iyo nkunganire bitariho iva mu kigega ndibuze kuvuga mu kanya. Ingarutse rero kuri ibyo ngibyo ku kigega kijyanye no kuzahura ubukungu, Economic Recovery Fund, inababwiyeho muri makeya mbabwira uko cyagiye gifasha. Nk'iyo urebye nk'ubwo bwo gutwara abantu n'ibintu, usanga ko ikigega cyafashije cyane. Urugero rumwe ndibutange kugira ngo n'abanyarwanda batwumve neza, nuko igiciro cyo kuva uvuye Nyabugogo ujya Rubavu, iyo Economic Recovery Fund yashyiramo amafaranga, ubu ni ibihumbi n'amafaranga 40. Kiba cyakabaye kiri 1,000 n'amafaranga 40, ariko uyu munsi ni 3,300. Mumva ko amafaranga arenga 1,000 twunganira n'inka leta yarihira umuturage ufasha ubwo rugendo. Wareba n'uvuye Kigali agiye Huye ni kimwe, n'uvuye Kigali agiye Rusizi n'ahandi hose. Nuvuga ngo buri rugendo umunyarwanda wese afasha akinjira muri bus, buri hari amafaranga leta iba yamurihiye muri iyo tike ye. Icyo ndagira ngo rwose cyumvikane ku buryo bugaragara. Iyo urebye no mu mujyi wa Kigali bura nabwo navuze abava Kigali bajya handi, ariko urebye mu mujyi wa Kigali niyo wava Kimironko, ubu igiciro cyagombye kuba cyari kuba amafaranga 318, ariko ni 253 kubera iyo nkunganire yavuye muri Economic Recovery Fund. Ingero ni nyinshi cyane. Ngarutse ku bijyanye rero na Economic Recovery Fund, yafashije uretse ibya public transport iby'ingendo z'abagenzi, yanafashije urwego rw'ubukerarugendo, amahoteli kudahomba, kandi amahoteli muzakamaro kabura. Ndagira ngo nyisobanure neza, hari ingero zimwe tudatanga ariko zikenewe. Iyo tuvuze guteza imbere amahoteli, abantu baravuga bati ariko nta amahoteli gusa.
ariko nagiye mbibutse ko buri gituma ubuhinzi butera imbere nuko amahoteli abugurira. Igihe twari muri lockdown amahoteli asa naho adakora, nyiramwumvishe crisis y'ibitunguru yabaye, abahinzi b'ibitunguru baza babigurisha, aborozi borora inka bafite amata boroha bagurisha kuko hoteli na restaurant ntizakoraga. Nuvuga ngo iyo dusupportinga hotel tuba tugira ngo dufashe isoko ry'abahinzi borozi bacu bona bagurisha, nuko iyo value chain ikora. Hotel ndagira ngo bikane ko tuyifasha tele hotel gusa tuba dufasha nko gufasha tourism, abo tuba dufasha n'ubuhinzi bwacu n'ubworozi kugira ngo bone isoko. Iyo kenshi ubwo ruhererekane rw'agaciro k'ubucuruzi rutumvikanye neza, tubifasha nko gufasha hoteli cyangwa gufasha ibintu wafashije umuntu wenyine, ariko twe tuzi uwo dufashije uko muri value chain bihagaze. Ngarutse ro kuri ya program nababwiye twa Manufacture and Ability to Recover program, nabivuze niyo guteza imbere inganda cyane cyane zikora ibintu twumva mu gihugu bikenewe kandi tudakwiye kubura kandi bishobora gukorerwa hano. Ungu tumaze kugira kuva yatangira, tumaze kugira inganda ziya kuri 38 zasabye kandi zahabwa uburenganzira bwo gukora, ndetse zimwe zatangiye kubakwa. Tukaba twizeye ko bitarenze imyaka 2 zo zikora ibintu dukenera mu Rwanda. Inyinshi iyo tuzaye iyo program ntabwo ari incentives zituma bakora mu gihe kitazwi, tubaha amezi 18 cyangwa ameshaka 28 ko urwo ruganda warukoze warwubatse warurangije rutangiye gutanga umusaruro, kugira ngo nyine twumve ko natwe nkunganire leta yaguhaye yagize ikimariye abaturage. Kubijyanye n'ifumbire mvaruganda nabyo nkuko navuze bifasha rwagwe rw'ubuhinzi rwacu. Nagira ngo ngaruke ku kintu kimwe cyuko ubu iyo urebye nk'iyo tutashyiramo iyo nkunganire kuri ya fumbire umuturage we agura yamugezeho agiye kwishyira mu buhinzi, ndatanga urugero rumwe gusa kugira ngo ntabatindira, nzi ko namwe mufite umwanya wo kugira ngo mutuganirire. Nk'ifumbire bita NPK yagumbye kubigura 357 uyu munsi ku kiro, ariko kubera nkunganire igura amafaranga 882. Ni urugero rumwe ndatanga, n'izindi zose muzirebye minagiri yabaha imibare yandi y'ubundi bwoko bw'amafumbire bwose dukoresha. Ubwo rero nkagira ngo mbabwire ko ibi byose ndabivuga kugira ngo mbabwire ko leta y'u Rwanda ubukungu bwacu tukurikirana umunsi ku wundi, tujyana dutunganya aho ikibazo kivutse uko bishoboka kugira ngo abaturage bacu bagire imibereho myiza. Izo zose ni ingamba nyinshi zyafatwa, ariko n'izindi nyinshi ntavuzwe ngubwo zijyanye n'ifaranga n'ibindi. Ngarutse ro kujyanye n'izamuka ry'ibicuruzwa muri iyi minsi twakunze kubona muri social media, nagira ngo mbabwire ikintu kimwe cy'ingenzi. Uko kuntu twateje imbere ubuhinzi bigatuma muri covid nibura bwo bukomeza ko byarashobokaga ko ntabwo bwaterwaga cyangwa bwadependera n'ibiva hanze uwo munsi. Bikanahura nuko porogaramu twari tware nk'igihugu yo kuba kwihaza kuri seed ku mbuto zo guhinga. Iyo porogaramu twayigezeho, iyo gahunda twayigezeho muri season A y'umwaka yingiye yatangiye mu kwezi kwa 9 ku mwaka ushize. Imbuto butuzagizo mu Rwanda zibihingwa ni gahunda twari mu mwaka wa 2017, twiha imyaka mike tuvuga ngo tugomba kuba twabirangije mu kwezi kwa 9 kwa 2021 kandi byarakozwe. Ibyo rero byazanye ingaruka nziza ku buhinzi, ku buryo birebye ku isoko ibintu bihagaze. Ibihingwa tweza mu Rwanda ntabwo ibiciro byabo byazamutse. Ibyazamutse ni bicuruzwa bike by'ibintu biva hanze, nabyo ba minisitiri turi kumwe turabaranza kumfasha kubasobanurira impamvu, ariko bimwe bishingiye ku mpamvu z'inganda biturukamo, ndetse nasobanura neza ko abatangiye gukora za speculation ngo ni ikibazo cy'intambara irahanaha, ntabwo ari byo. Ibiciro by'ibintu byazamutse cyane cyane mwumvishe iby'isukari muri iyi minsi. Ibyabanje ni bitatu: habanje isukari, isabune n'amavuta yo guteka. Ntaho bihuriye n'ikibazo cyo bita intambara ngo iri ahantu hanaha ku isi. Ni izindi mpamvu turi basobanurire. Ngira ngo n'umucuruzi wabyitwaza agatangira kuzamura igiciro cy'ibijumba, icy'inyanya, icy'imyumbati ngo ni intambara nguri mu bihugu byo hanze. Ntabwo ari byo. Ibyo Minicom ikokazi ko dufite inspection team igenda ireba impamvu umuntu azamuye ibiciro, ariko kuri iby'isukari n'amavuta n'izindi mpamvu zishingiye ku nganda byaturukagamo. Nagira ngo icyo nkivugeho, ariko nimuza kutura n'indi wenda turabiganiraho. Ikindi narangirizaho nuko ibyo biciro by'ibintu bikorwa mu Rwanda bitazamutse. Hari bike byazamutse akantu gato, usanga nk'ikiro cy'akawunga cyazamutse akantu gato, ariko
atari amafaranga menshi, n'ikibirayi cyazamutse amafaranga make cyane muri iyi minsi, ariko byo bishingiye kuba n'undi ari season, uko ihingwa ry'ibirayi rimera n'iza fluctuations zisanzwe mu kwezi kwa gatatu, ntabwo ari umusaruro w'ibirayi, ntaho bihuriye n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Nuvuga ngo ndagira ngo nonyeshimangire ko izamuka ry'ibiciro bimwe na bimwe ku biribwa byera mu Rwanda ariho uyu munsi nimwe byashingiye kuri speculation cyangwa kuba atari season y'umusaruro uyu munsi. Ibindi by'ibintu dutumira hanze bishingiye ku nganda zigera kuri 2 cyangwa 3 zibikora ziri muri maintenance, nabyo turaza kubibabwira. Ntatinze rero nagira ngo kora ari ikiganiro ntaza kuvuga njyenyine, nagira ngo namwe mbaho umwanya. Icyambere ngira ngo moderator ntiyabivuze, ariko kugira ngo abantu baganire baziranye, nge nababwiye ababuzi twazanye, ubwo namwe muratwibwira hanyuma tuganire tuziranye. Ubwo nshibije ijambo moderator. Murakoze cyane. Harakoze cyane nyakwa Minisitiri w'Intebe kuba atugejeho ikiganiro. Nk'uko yarasoje abivuga, nari nabikomojeho, ufata ijambo buri wese yivuge, avuga ikinyamakuru waturutsemo, noneho abazi ibibazo bye. Numva byakabaye byiza ibibazo 2-3 atabirengeje kugira ngo areke n'abagenzi baze kubaza. Ubwo rero dufite mikoro imbere yacu, reka tugende ku murongo. Duhere kuri Madame Scovi Mutesi hano, akandi hariya avuga ibibazo bye, abo abibajije bamusubize, tugende ku murongo twihuta. Murakoze. Murakoze. Nk'uko yarabivuze moderator, ndi Scovi Mutesi, ndi umwanditsi mukuru w'ikinyamakuru Mama w'u Gasabo, nkakora n'ibindi biganiro bitandukanye ku bitangazamakuru bitandukanye. Nyakubahwa ba minisitiri, ngira ngo nashaka kubaza ku kibazo cyane ku kijyanye n'uko nyakubahwa minisitiri w'Intebe yaravuze ko ibihingwa bikomoka mu Rwanda cyangwa bihingirwa mu Rwanda bitazamutse, ariko usoza uvuga ko ibirayi byiyongereyeho igihe amafaranga make ndetse n'akawunga. Ubwo wenda hashobora kuba hari n'ibindi. Ikibazo cyanjye kirabaza kiti, kuba ibihingwa bihingirwa rimwe bikera bikarangira nk'uko wari ukoresheje ijambo season, nta hagaragara intege nke mu kuba abaturage bafashwa guhunika na ya myaka kugira ngo n'igihe iyo season iteze ibyo kurya biboneke? Ndatekereza ko muri bumfashe kumva icyakorwa. Hanyuma ikibazo cya kabiri, ndatekereza ko bavuze ko ari uguhera ku murongo ntari bugaruke. Nyakubahwa PM, nagira ngo mutubwire ku kijyanye n'ubucuruzi bwambukiranya imipaka ariko bukorwa n'abaturage buciriritse. Uyu munsi abaturage barakwa ibyangombwa bihenze kugira ngo bambuke bajye muri Kongo cyangwa se kwipimisha COVID n'ibindi kujya muri Uganda. Ubucuruzi buciriritse bwo guturana kw'abaturage, nk'uko tuzi ko abaturage bavuga ko umupaka ari ubuzima bawuturiye, ni iki bategereza mu gihe kingana iki? Igihugu n'ikindi kiravuga niki kugira ngo abaturage babashe kwambuka neza uyu mupaka kandi bacuruza ibicuruzwa bya buri munsi nk'uko byari bisanzwe? Murakoze. Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Intebe. Nitwa Divin Wayo, nkorera RBA. Ikibazo cyanjye cya mbere ndifuza kugaruka ku kigega nzahurabukungu, Economic Recovery Fund. Hashize igihe iki kigega kigiyeho, leta igishyizeho, ariko nk'uko mwanabikomojeho ni ikigega cyagiyeho mu by'ukuri ubona hari sector cyangwa se inzego z'ubukungu runaka cyifuza gufasha cyane kurusha izindi, bijyanye n'igihe cyari cyagiriyeho. Wabonaga ko ari mu gihe ubukungu butari bwagafungutse kubera icyorezo cya COVID-19, ariko bigaragara ko aho ibintu bigeze ubu ngubu, inzego hafi ya zose z'ubukungu zimaze gufunguka, kandi izagizweho ingaruka na COVID-19 ni hafi ya zose. Mu minsi ishize mwavuze ko hashobora kongerwamo amafaranga cyangwa ingamba zo kuzahura ubukungu zikavugururwa, kugira ngo twumve mu buryo bufatika bwumvikana ingamba zindi zihari nyuma yaho bigaragaye ko ubukungu muri rusange, inzego z'ubukungu zose zigenda zifunguka bitandukanye n'igihe iki kigega cyajyagaho. Hari inzego zimwe na zimwe twabonaga ko zitabwaho. Ubwo nicyo ngicyo. Ikindi ni ikijyanye n'impungenge abantu bamwe bafite ku ngamba zigenda zifatwa muri uru rwego rwo guhangana n'izamuka ry'ibiciro ku masoko. Mwavuze ibyagiye bivugwa cyangwa se ibyo mugenda munabona namwe ku mbuga nkoranyambaga,
abantu bamwe bakavuga bati u Rwanda rwabonye amasoko meza mu mahanga, ibicuruzwa bimwe na bimwe abantu bakaryoherwa n'isoko ryo mu mahanga, kandi mu Rwanda naho bigikenewe. Sinzi icyo mwabivugaho, ngira ngo ni ibyo ngibyo. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Intebe. Nitwa Sumuta Kaboyi, nkorera radiyo Ijwi ry'Amerika. Mfite ikibazo kitagendanye n'ibi by'ubukungu kuko benshi babigarutseho. Ndi ku bubanyi n'amahanga. Mu minsi ishize ya vuba twabonye urugendo rw'umugaba mukuru w'ingabo zirwanira ku butaka wa Uganda yaje mu Rwanda, hanyuma mu byo yari yanditse ko ari ugushimangira umubano, ariko ntabwo twamenye ibyashimangiye ibyo ari byo uko byarangiye, ntabwo twabimenye. Urwo rugendo rwahuriranye n'uko Minisitiri wacu w'ingabo yari ari i Burundi. Umuntu yavuga ngo ohoho byagenze gute, yakwitega iki kuri izo ngendo zombi muri ibihugu duturanye? Murakoze. Barakoze. Ndumva ubwo bariya batatu babajije twabanza tukabona ibisubizo, noneho n'abandi batatu bakazakurikiraho. Murakoze. Murakoze cyane kuri ibyo bibazo. Ngira ngo kugira ngo dusangire ijambo hari byinshi ndabwira ministers bagasubiza, nkuko nabwiye ko tubaze kugira ngo tubaganire. Ndabivuga muri make ariko ba ministers mbaha ijambo. Scovia yavuze ku bya cross border trade, yavuze ubucuruzi bwambukiranya ubupaka bw'umunsi kundi abaturage bakora. Ngira ngo baze ngo ikirimo gukorwa n'iki. Hari ingamba nyinshi zafashwe ndetse ndaza guja minister w'ubucuruzi abiso abahe details zituma abaturage bacu bacuruzanya n'amahanga duturanye, atari bwo abacuruzi bo kujyana hanze kurabwo. Ndavuga wa mucuruzi wambuka umupaka mu gitondo saa 9 agarusubiraho saa 8. Hari ingamba zihari ndetse na za proposals zimwe zitangwa ngo umuturage wambutse akeneye iki, akeneye passport cyakeneye akantu kamwe bita jeton cyangwa iki. Murabizi Minisitiri w'ubucuruzi arabigaruka babwiye na borders na border post zimwe na zimwe, ufashe Rusizi, ufashe Goma, ufashe hehe, aho tugenda twohereza abaturage bacu kwambuka ndetse na za Karongi. Ariko ingamba zarafashwe, ntabwo ari ikintu twibagiwe. Yavuze ikindi kintu nakunze cyane ise guhunika. Nibyo guhunika ni bimwe twita post service management, harimo nyine no guhunika n'uburyo umuturage asarura agahunika akazagurisha. Buriya hari imibare ikomeye cyane tugira muri Afrika yerekana ko umusaruro wacu muri Afrika iyo dusarura mu buhinzi duhomba ibyenda kugera kuri 40% ibyo tuba twasaruye. Mu by'ukuri turasarura bikangirika. Twero nka leta y'u Rwanda twashyimo imbaraga mu kintu cyitwa iyo process twita post service management, harimo guhunika n'ibijyanye nabyo byose kwiza umuturage ugurishije. Ndaza gwija Minisitiri w'ubuhinzi ababwira imibare ijyanye nabyo, ariko bimwe mu by'ingenzi nabyo twakoze. Hari investments zakoze mu bijyanye no kugura amashini yumisha imyaka, gutunganya ubwanikiro, ndetse tugira target z'uturere aho tuvuga ngo buri karere kagomba kwerekana ko kakozwe ubwanikiro bw'imyaka bungana ukunuku mu gihe kiniki. Ibyo byarakozwe mu myaka 2-3 ishize, ndetse ku buryo na bya biri twita aflatoxin byajyaga kwa kwangirika kw'imyaka cyane cyane ibigori byabagaho. Mubona ku mibare twere ko byagabanyutse. Habaho no kwigisha abaturage uburyo guhunika bigenda, kuko guhunika ntabwo ari gusarura gusa uhitunaga muri storage, harimo n'uburyo treatment igomba gukorwa. Ibyo rero byarigishijwe. Ndagira ngo Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi aze kubaha details akurikiye no turere. Ku Divin Uwayo niba ntibeshye neza ku izina, yavuze ati Economic Recovery Fund ati kimaze igihe kigiyeho kirafasha gite, ateze kizongerwa. Nagira ngo hari message nibagiye gutanga. Dutangira twashyize miliyoni 100 z'amadolari, bwo ni nka miliyari 100 z'amanyarwanda. Amafaranga tuyukuntu tuyaganya za sectors dukurikiza ababaraga cyane muri icyo gihe, nkuko navuga twereka mu hoteli ku mpamvu zimwe zizwe nasobanuye, ariko dufasha n'izindi sectors zose. Ubu rero leta y'u Rwanda twasanze byaragize akamaro, dufata umwanzuro wo kongera ikigega kuri kizongerwamo izindi miliyoni 150 z'amadolari, ndetse tukaba dufite nego no gukomeza kugenda tuyongera. Ndetse ngira mu minsi mike nabwo Minisitiri w'Imari n'Imigambi aze kubabwira details. Mu minsi itarenze ibyumweru 3 tuzalauncinga, tuzatangiza iyo phase ya kabiri y'iki kigega, kugira ngo abaturage bumve ko kigikomeza. Ndetse n'imikorere yacyo yaravuguruwe. Buryo utangiye ibintu bwa mbere twari muri covid, hari abatarakigezeho neza
ndetse ntabwo twacyamamaje kwijana kubera ko twari muri covid, ariko covid igenda igabanyuka tuzacyamamaza kurushaho na access, abantu bakigireho access ku buryo burambuye, ariko minisitiri w'imari n'igenamigambi aze kongera abahe imibare yose. Hari ikibazo cyawe bijyanye n'izamuka ry'ibiciro ku masoko. Nagira ngo wenda mvuga akantu kambere ko minisitiri w'ubucuruzi nawe aza kukigarukaho. Nababwiye ko leta igenda ishyiraho ingamba zo kugira ngo iyo ibicuruzwa mpuzamahanga bizamutse abaturage bacu tutabihomberamo cyane, ariko nagira nasobanure ko ntabwo twavuga ko leta y'u Rwanda izahora yabsorbing iyo shock. Ku isi niko bigenda, iyo ubucuruzi nyine burakora, twe turabaguzi. Iyo ibicuruzwa bizamutse cyane, nubwo leta igerageza kuvugira abaturage bo nkabana nabwiye muri ibicuruzwa biva kuri mu products biva kuri petrol, tukageza kugera tugabanya iyo shock kugira ngo itagera ku muturage, ariko ntabwo nababwira ngo leta izahora rero iriha iyo difference. Isi n'isi nyine ubucuruzi burahari. Hari igihe tumva ko igiciro cy'ishati cyazamutse kubera ko zikorerwa byahenze, hari igihe tumva ko igiciro cya peteroli cyazamutse cyangwa kibindi bintu byose. Ndagira ngo tunumve ko iyo context y'ubucuruzi ku isi, u Rwanda rutakuguza curuza ducuzanya n'abandi, bitero naho turangura natwe nibizamuka. Ndagira n'abaturage tube ready kuzakira ko byazamutse ku isi, no mu Rwanda biragira ukuntu bizamuka. Bikeretse ishobora kugira ibyo igabanyeho, izabikora nkuko twanabikoze, ariko twumve ko uko crisis igenda iba ku isi y'ubucuruzi natwe tuzayumva nk'abanyarwanda. Ntabwo navuga ngo bizabaho buri gihe leta ngo iyo shock leta izagihora iyikuraho. Ya ni ubucuruzi niko bugenda ku isi, ariko icyo navuga ngo nuko leta irabikurikira, ndetse n'umucuruzi ushatse kuzamo speculation ngo hende abantu tukamuhana, tukamubwira ngo gabanya suko bigenda, ariko nanone ntibuza ku bucuruzi butabucuruza. Igiciro ku isi kirazamuka, aho turangura ingano iyo bizamutse byumvikana ko igiciro cy'umugati kigira akantu kazamukaho, ariko nanone nka leta niyo mpamvu duhari tuvuga ngo niba igiciro cy'ingano cyazamutse 10%, umucuruzi yo kuzamura 70%, icyo gihe abaye ibyo baturage. Ibyo nibyo tugomba tureba, turengera inyungu z'umuguzi. Nicyo navugaho, ubwo Minicom nawe araza kubigarukaho. Assumpta Kaboyi yavuze ati ntabwo ndajya mu by'ubukungu, ariko ndabaze ku bijyanye n'urugendo rwazanye umwe mu bagabo w'ingabo za Uganda, ati ndetse urugendo rwa minisitiri w'ingabo mu Burundi. Njye ahubwo numvaga bisobanutse kubera ko mukurikira amakuru. Tumaze igihe inama ya minisitiri, ibyemezo by'inama ya minisitiri ushize mwarabikurikiye, twavuze ko imipaka wacu na Uganda, imipaka yose nako ifunguye. Twabanje kuvuga ko umupaka wa Uganda ufunguye mbere, aho wa Gatuna, not Uganda, wa Gatuna babanje gufungurwa. Muzi ko ejo mu byemezo by'inama ya minisitiri twemeje ko imipaka yose ifunguye. Niba mwarakurikiye neza, byakurikiraga itangazo twatanze mu kwezi kwa gatatu covid itangira, tuvuga ngo imipaka yose yo ku butaka irafunze igihe twinda covid. Ejo ndi ikinama guverinoma yakoze kwabaye kongera kuyifungura. Iyo rafunguye imipaka, buriya habonye n'ibiganiro, minisitiri wa nyinamahanga arahari, no mpamvu nawe twaze kugira ngo wenda mu gihe cyo kirano wa nyinamahanga gisobanure. Ariko ubundi iyo ufunguye imipaka hari bigomba kuganirwa. Ese ko twari tumaze imyaka 2 covid yaratuzahaje, abantu batagira ibyo bita urujya n'uruza, batagenda ngo bagaruke. Ubu twaba tunoho bagiye kugira urujya n'uruza, turabigenze gute? Inzego ziraganira, icyazana umuyobozi yabo wa Uganda cyangwa acakajya Burundi ajyanye ubutumwa bwa guverinoma cyangwa umukuru w'igihugu, n'ibisanzwe n'ibihugu dusanzwe tubana tuganira, cyane cyane ko imipaka ifunzwe ikayifunguye. So n'ibiganiro bisanzwe usanzwe tujyana n'inzego. Ngira ngo mubajije ngo minisitiri ngo yagiye Burundi, nanjye bwanye muziko nagiye Burundi mu butumwa mu gihe cy'umwaka ushize. So ni kuganira n'ibihugu duturanye rero birahari, bihoraho, tugenda tugira ingendo. Muziko mu minsi nari twagiye Kinshasa mu butumwa none bw'akazi, minisitiri ngo ko yagiye Burundi, umuyobozi umwe mu nzego z'igisirikare za Uganda kubaza mu Rwanda, ni bisanzwe, ni mu rwego rw'imibanire tugirana n'ibihugu duturanye. Numva rero ahubwo byashimisha ko izo ngendo imipaka yafunguwe none n'abayobozi bakabatangiye gukomeza kugenda basurana. Ubwo nabwo musanze hari precision ikeneye ko minisitiri wa nyamahanga kiro yaza kwishyiraho. Ngira ngo wenda naho ijambo minisitiri w'ubucuruzi akabavuga kujyana cross border trade, niba hari icyo yakongeraho. Murakoze nyakubahwa Prime Minister. Ku kibazo kijyanye n'iby'ubucuruzi bwambukiranya umupaka, navuga ntabwo ibyangombwa byo byahenze, kuko ahubwo ubucuruzi bufitanye nabwo bwaraniyongereye. Navuga ni nk'urugero nko muri DRC, aho muri 2020 twari tubaje gucuruza miliyoni 340, muri 2021 twikubye kabiri tugeze muri 600. Ariko icyagaragara wenda nk'igihenze bishobora ko ari ibi bishyashya, aho kwambuka umuntu ajya muri Uganda
usanga hari ibiciro abantu bacibwa ku tesite za covid. Ku ruhande rw'u Rwanda rero ho byarorohejwe cyane bihagije ku buryo babikora randomly bake bake kandi ari rapid test, ariko byagaragaye ko ku rundi ruhande ho bakiri bakoresha PCR test ifite igiciro cyisumbuye, ariko ibiganiro byo biriho kugira ngo abantu barebe uburyo no ku ruhande rwa Uganda nabo bakora ibijyanye n'ibyakoreza ubucuruzi. Navuga ku ruhande rw'u Rwanda ho ibyo biciro byarorohejwe. Ikindi wenda nakongeraho ni uko nkomeje ku ruhande rwa DRC ni urugero, mbere hariho za jeton ibyangombwa bashobora kuba bakoresha mu gihe cya covid birahagarikwa, ariko ubu mu biganiro twajyanye tugeza ahantu heza ko nako twiteguye kubikoresha. Ni ibyangombwa byorohereza umuntu ucuruza mu bucuruzi bwambukiranya umupaka kwambuka bitagoranye. Hashize ndetse n'iminsi 3 twongeye gufungurirwa imodoka zizwi nka rifan zizorohereza abacuruzi bato bato kwambukanya ibicuruzwa byinshi, haba hajya muri DRC cyangwa se bigaruka muri Rubavu. Twanabyo ni ibintu byorohereza ubucuruzi bwambukiranya umupaka. Nanavuga ntiyashize ibyumweru nka 2 n'igice cyangwa 3 tujyanye amasezerano na DRC ajyanye no korohereza abacuruzi bato bato, icyo bita simplified trade regime, yemerera umuntu ufite ibicuruzwa biri munsi y'amadolari 500 kwambukiranya ibicuruzwa bye ku mpande zombi atagombeye kujya muri declaration bakora muri customs, declaration bakora muri gasutamo. Ibyo nabyo ni ukugira ngo bibashe kuborohereza kuba bakwambukiranya bakorwa ubucuruzi. Nanavuga ni ku ruhande wenda rw'ibijyanye n'abakora ubucuruzi buca mu mato mu mazi, naho twarabaguriye ku buryo niba ari nk'umuntu uturutse mu gice cyo kurangura aciye nka Karongi yinjira mu masoko yose aje kurangura adafashe gusa isoko riri hafi. Mujyanye n'ubucuruzi bwambukiranya umupaka rero ibyakozwe ahubwo ni byinshi bitandukanye bituma bwarabashije kwiyongera mu mwaka ushize, tukatunezera ko n'uyu mwaka bizakomeza kwiyongera. Ku bijyanye n'ibitandukanye byakongera mu bukungu byakorwa, navuga nti igihe hafunguwe nk'uko nyakubahwa Prime Minister yarabivuze imipaka yo ku butaka hakavanwaho na curfew, ni ukugira ngo wari ufite supermarket yakoraga amasaha agafunga asubire gukora nka kera amasaha 28. Wari ufite uruganda bakoramo ngo ubusimburanywa shift bashobora gukomeza kongera gukora aho kugira ngo bagire amasaha ntari bagomba gutaha. Wari ufite ibicuruzwa arangura abivana Ingoma abijyana Rusizi azi ko amasaha mugeraho ntabashe kuba yabikora, uno ntabashe gukora ndetse akora na tour ebyiri. Ibyo byose kugira ngo ubwo bukungu burusheho kuzahuka butuma bashobora kubona amafaranga yafasha kurushaho gutera imbere. Ikindi wenda cyabajijwe njyanye n'izamuka ry'ibiciro, atesaho wenda twaragize exports nyinshi byo twereza mu mahanga byinshi kurusha ibyabikenewe hano mu Rwanda, ariko twarabigenzuye nk'uko byari byavuzwe, hari ibiribwa byinshi bitandukanye ahubwo byiyongere mu gihugu ku buryo ntabwo export y'ibicuruzwa byagiye hanze ari byinshi kubyo byatuma twebwe tugira ubukene bwabyo. Ibikorerwa mu Rwanda byo birahagije kandi birahari, ahubwo nibyo dutumiza hanze nibyo byagiye bigira bimwe na bimwe bihungabana bitewe naho bituruka mu gihugu biturukamo. Nyakubahwa Prime Minister ndumva gusona natanga. Ngira ngo hari icyabajwe kijyanye na storage na post service management. Minagri Minister w'ubuhinzi ashobora kucyongeraho. Murakoze nyakubahwa Prime Minister, ibyinshi mwabivuze ariko wenda icyo nakongeraho, ibyo leta ifasha abahinzi mu kubaka yaba ubuhunikiro yaba ubwanikiro yaba ibikonjesha ibyuma bikonjesha, akenshi leta ibyubaka kugira ngo bikoreshwe n'abahinzi bibumbiye hamwe, ntabwo ikoresha ku buryo buri muntu uwo ari we wese yabigira iwe. Ibyo ngibyo hari n'urugendo, hari ibyo leta yagiye yubaka, ariko icyo tuba tureba cyane ibi bijya mu bucuruzi ni n'ibihunitse mu buhunikiro bw'abikorera ku giti cyabo. Ahangaha icyo nshaka kuvuga ni investments. Buriya hari ubuhunikiro bwinshi cyane bw'abikorera ku giti cyabo buba buhari, n'ubundi umusaruro w'ubuhinzi urahingwa n'abahinzi ukagurwa n'abacuruzi, abacuruzi bakaba aribo bawutegezaho mu masoko. Ahangaha rero ahubwo icyo nakongeraho ni uko tugumya gushishikariza abikorera ku giti cyabo gushora imari muri ibi bintu byo kongerera agaciro umusaruro. Ngira ngo babivuze n'aya mafaranga bahari leta iba yagiye ishaka, biba bisaba yuko ababonamo business opportunity, ababonamo amahirwe yo gushora imari bagenda bakoresha aya mafaranga,
noneho ubu bwanikiro cyangwa ubuhunikiro cyangwa ibindi bikagenda biba byinshi mu gihugu kugira ngo bigabanye umusaruro wagenda utakara. Wenda ikindi nagarukaho ni iki cya Dive kivuga gucuruza hanze kurusha tukicura, nacyo nagira ngo nkigarukeho kubera yuko buriya ubuhinzi icyo bukora muvamo bidutunga bigeze hafi kuri 90% hano mu gihugu, ariko bunatwinjiriza amadovize ageze hafi 50% y'amadovize twinjiza muri export. Rero icyo dushaka ntabwo ari uko twahagarika ngo tudacuruza no hanze, ahubwo icyo twifuza ni uko umusaruro wagumya kugenda wiyongera, tukabona ibidutunga, tukabona n'ibyo ducuruza. Niyo mpamvu na biriya nyakubahwa Prime Minister yavugaga by'uko leta iba yaragiye itanga nkunganire zirenzeho mu mafumbire, tukava kuri 15% tukagera kuri 42% ya nkunganire leta yatangaga ku mafumbire ibiciro bizamutse, no kugira ngo abantu bagumye bakora ubuhinzi bongera umusaruro. Wenda icyo tuba twifuza n'ubu turi muri igihembwe cya kabiri cy'ihinga, icyo twita igihembwe cy'itumba. Icyo dusaba abahinzi nuko bagumya bagahinga, ubutaka bwose buhari bugakoreshwa kugira ngo hatazagiraho twagira icyuho. Nimbe ibituruka mu mahanga birimo bigabanuka, tugomba kuzamura ibyo duhingira ahangaha kugira ngo tugende turushaho kugenda twitunga. Urebye nicyo nakongeraho. Murakoze. Minister sigira ngo icyo avuga kuri Economic Recovery Fund. Murakoze kwa Minisitiri w'Intebe. Nagira ngo nanjye ngira ibyo nongeraho ku kibazo cyabajijwe na umunyamakuru Dive Wayo ku kigega nzahura bukungu leta yashyizeho. Ikigega ni kimwe mu ngamba leta yafashe zo guhangana n'ingaruka za COVID-19, haba mu mibereho myiza y'abaturage, haba mu buzima ndetse n'ubukungu. Ikigega kiba cyarashyizweho kugira ngo gitabare inzego z'ubukungu z'abikorera zagizweho ingaruka mu buryo bw'umwihariko n'icyorezo cya COVID-19. Nk'uko nyakubahwa Minisitiri w'Intebe bivuze, cyatangiranye n'amafaranga agana na miliyari 100 z'amanyarwanda. Kikaba cyarafashije izo nzego, ariko mu buryo bwose, amasosiyete mato, amanini, aciriritse. Doheri nko ku mahoteli, ubukerarugendo bumaze guhagarara, amenshi yari afite ibibazo biremereye cyane kuba zidakora kandi zifite n'imyenda mu mabanki, ku buryo miliyari zigera kuri 42 zafashije amahoteli agera kuri 139 mu gihugu, kandi ku rwego rwose, amato, ayo hagati n'ayo hejuru, kugira ngo bashobore korohereza umwenda, bishyure buhoro buhoro, ndetse bahabwe n'igihe cy'imyaka igera kuri 3 kugira ngo uko ubuzima bugenda bugaruka n'ibikorwa byongera gukora bazabone kwishyura. Nanone uko urundi rwego rwafashijwe ni urwego rw'abikorera bakora akazi ko gutwara abantu mu buryo bwa rusange, ariya mabisi akora mu mujyi ndetse no mu gihugu hose. Nayo yarafite ikibazo cy'uko hari igihe kinini batakoraga kubera ingamba za COVID, cyangwa se bagatwara abantu bakeya kugira ngo abagenzi bashobore guhana intera. Ikindi nuko n'igiciro cy'abagenzi bishyura nacyo cyari hasi, cyagumye hasi. Ibyo bintu bitatu bigatuma bahomba, byasaba ko leta ibafasha. Nabo bafashijwe kuvugurura imyenda bari bafite mu mabanki, ku buryo miliyari 7.7 zafashije abagera kuri 56 imyenda igana kuri 56 kugira ngo boroherezwe ikibazo cy'imyenda mu mabanki, ariko n'amabanki nayo afashwe kudahomba kubera ko atishyurwaga. Ikindi bahawe n'ubufasha bw'amafaranga, cyane cyane asimbura byose batakaje mu murimo wabo, agera kuri miliyari 11. Urundi rwego rwafashijwe n'urw'uburezi, amashuri yigenga. Muzi ko twamaze igihe kirekire amashuri afunze, ubwo amashuri ya leta yakomeza kubona budget agahemba abakozi, ayabikorera yagize ikibazo ko amafaranga yabava mu banyeshuri, mu babyeyi, nabo barafite ikibazo ku buryo nabo bashoboye gufashwa
kugabanya uburemere bw'imyenda barafite ku buryo byatwaye miliyari hafi 13, amashuri agera ku 116. Hari icyiciro cy'amafaranga yaragenewe gufasha izo nzego zazahajwe na covid kugira ngo zishobore kubona amafaranga yo gukoresha umunsi ku wundi, working capital. Aha naho hakoreshejwe miliyari zigera kuri 11 zirengaho, zafashijwe amasosiyete agera kuri 156. Ayo ni naciritse n'amanini, kuko hari ikindi gice cyariye cy'amasosiyete mato cyane ariya za micro businesses, bariya bato cyane bakorana n'umurenge sako n'ibigo by'imari iciriritse. Kiriya cyiciro nacyo cyahawe inkunga yo kugira ngo babone inguzanyo zo ku mafaranga make cyane ku nyungu nto cyane, kugira ngo nabo bashobore gukora, ku buryo kugeza mu cyumweru gishize ku wa gatanu amasosiyete nk'ayo ngayo mato cyane n'abandi bose bafite ibikorwa biciriritse bigera ku 5,852 nabo bahawe amafaranga asaga miliyari 6. Bigaragara ko ikigega cyarafashije cyane kandi ibikorwa bitandukanye. Inzego zose iyo urebye ibikorwa byakozwe, ari ababogosha, ari abacura, ari ababaza, ari abafite amabari n'amaresitora, ari abafite amaduka mato, ari abakora imigati, mbese ni ibikorwa bitandukanye by'ubukungu kandi ku nzego zose. Bimaze kugaragara ko aya mafaranga yakoreshejwe, kandi turacyari mu nzira yo kuzahura ubukungu, ntabwo turavayo neza n'ubwo ubukungu bigaragara ko buzamuka. Nanone leta yafashije icyemezo cy'uko aya mafaranga yakongerwa, dushaka andi mafaranga y'inguzanyo twongeramo, ariko n'ibikorwa turabyagura kurushaho, ku buryo hejuru ibyafashwaga amaze kuvuga mu kanya, ibyo byahawe izindi miliyari 100 zo kuzafasha ibyo twafashaga uyu munsi bikomeza, hiyongeraho n'izindi miliyari 150 zifasha ku bashoramari bagiye mu bintu bishyashya kugira ngo bishobore gushyigikira ubukungu, cyangwa se kwagura ibyari bisanzweho nk'uruganda rushaka kongera ibyo rwakoraga, cyangwa se uruganda rushya rwavuka n'irindi shoramari mu buryo butandukanye, ku buryo ikigega kigiye kuva kuri miliyari 100 kikagera kuri miliyari 350, inshuro zisaga 3. Bikaba bizadufasha muri rugendo rwo gusohoka mu cyorezo cya covid, ariko no gukomeza izamuka ry'ubukungu nk'uko ryari riteganijwe mbere y'icyorezo. Murakoze kwa PM. Barakoze kuduha ibyo bisubizo. Ndumva twakomeza aho twari tugeze hariya, ariko ntekereza yuko n'abandi bashaka kubaza ibibazo nabo bashobora kubibaza. Ndaza kugira aho mbihagarikira mbonye bibaye byinshi cyane kugira ngo bisubizwe. Murakoze. Murakoze. Nitwa Rabi Maro, umucunguzi, ndi umunyamakuru wa Igihe. Ndifuza guhera kuri clarification ntoya. Iya mbere, nyakubahwa Prime Minister yakomeje ku ruzinduko rwa Lieutenant General Muhoozi mu Rwanda, aza yavuze ko rushingiye ahanini ku cyo yise outstanding issues zari zikiri mu mabano y'ibihugu byombi. Nyuma y'uru ruzinduko twavuga ko nka advisory yatanzwe isaba abanyarwanda kutajya muri Uganda igihe cyaba kigeze ngo ikurweho. Ku kindi, Minisitiri w'ibikorwa remezo yatubwira niba turebye kugira nkunganire yatangiye gutangwa nko muri kugira ngo ibiciro by'ingendo bitazamuka, wenda nka guverinoma iyo murebye ni nk'amafaranga ngamaze gushyirwa muri iki gikorwa. Hari n'ibijyanye n'ibiciro by'isukari n'amavuta n'amasabune. Ndifuza kubaza nyakubahwa Minisitiri w'ubucuruzi, kuba wenda harimo ikibazo gishingiye ku aho bituruka uyu munsi, twavuga ko hari nk'ingamba zo kugira ngo bibe byava n'ahandi, niba biboneka ko mu bice bimwe harimo ibibazo,
ariko ku isoko bikaboneka ndetse n'ikiguzi cyabyo ntigikomeze kuzamuka nk'uko bisanzwe, ubwo mwatubwira niba hari ingamba zihari. Ikibazo cya nyuma ni update ku bijyanye na Rwandair. Hashize igihe tumvishe ko hari amasezerano yasinywe na Qatar Airways yagombaga gutuma Qatar igira 49% muri Rwandair. Kugeza uyu munsi ntabwo turamenya niba amasezerano yaremejwe burundu agatangira gushyirwa mu bikorwa cyangwa se niba hari ibikirebwaho bituma ataratangira gukurikizwa. Mukaba mwabihuza n'umushinga w'ikibuga cy'indege cya Bugesera, uyu munsi ugeze hehe bijyanye na master plan nshya yagombaga gukorwa? Murakoze. Bonjour Monsieur le Premier ministre, Laure Broulard, je travaille pour RFI. Vous préférez que je pose la question en anglais ou en français? En français, c'est bon. D'accord. C'est une question de politique étrangère. Le général Jean-Bosco Kazura, qui est le chef d'état-major de l'armée, est en visite à Paris avec une délégation de haut niveau. Donc, quel est le but de cette visite et que signifie-t-elle pour les relations franco-rwandaises? Mais aussi, aujourd'hui, le Rwanda a des troupes dans le cadre d'accords bilatéraux en République centrafricaine et au Mozambique. C'est deux pays où la France a des intérêts. Donc, quel est le niveau de discussion et d'entente entre Paris et Kigali sur ces deux sujets? Merci. Alors, c'est quoi la deuxième partie de ta question, la deuxième partie? La deuxième partie, c'est donc le Rwanda a des troupes dans le cadre d'accords bilatéraux en Centrafrique et au Mozambique, qui sont deux pays où la France a des intérêts. Donc je voudrais savoir s'il y a des discussions entre Paris et Kigali sur ces sujets et à quel niveau sont ces discussions, donc jusqu'où. Voilà. Merci. Thank you, Your Right Honorable Prime Minister. My name is Edwin Ashimwe and I work with the New Times. I want to first clarify on the Economic Recovery Fund, and this goes to the Minister of Finance and Economic Planning. You have talked about the Economic Recovery Fund and its rollout. Would you want to specify on the exact time that it will be rolled out and also the criteria? We can't hear you, huh? Go to Kumba. Sorry. Yes. I wanted to specify on the time of the rollout of the second batch of the Economic Recovery Fund, and if you'd also like to clarify on the criteria, because it was strategized and the criteria of the SMEs. Looking at the global economic issues, has the government rethought of the strategies, especially as you embark on a journey to steer the economy? Do you plan to rethink the strategies looking at the global economic issues? The next question goes to the Minister of State, in the Ministry of Finance and the Ministry of Foreign Affairs. Your Honorable, has Juba reciprocated Kigali's gesture to waive visas for Rwandans going to South Sudan? Thank you. twongeraho ikibazo. Ntabwo nzi niba icya South Sudan uvuze acyumvishe Minister of Foreign Affairs. Did you get it? Okay, good. Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Intebe. Mu kuzahura umubano w'u Rwanda na Uganda, nitwa Joseph Hakuzumuremyi, nkorera ikinyamakuru Umuryango. Mu kuzahura umubano w'u Rwanda na Uganda, Waza ninde ko tutamubona? Okay, good. Murakoze cyane. Hari amakuru yavuzwe ko intumwa za Uganda zanagiye kureba General Kayumba Nyamwasa, nawe wari izingiro ry'ikibazo hagati y'u Rwanda na Uganda, ko Uganda imutera inkunga mu guhungabanya umutekano mu Rwanda. Ese hari iz'u Rwanda zo zagiyeyo? Ese baganiriye iki n'ibyo byose byarabayeho? Ikindi kibazo, u Rwanda mu ntambara ya Ukraine n'Uburusiya, u Rwanda rwashyigikiye umwanzuro yuko rurwanya ko Putin atari gutera Uburusiya, Uburusiya butari gutera Ukraine. Dufite ambasade mu Burusiya, dufitanye umubano na kiriya gihugu. Ese ni izihe ngaruka muri diplomasi ku mwanzuro nk'uriya ku ntambara isa n'igenda isatira isi? Ikindi nyakubahwa, ngarutse mu Rwanda, icyegeranyo cyasohotse ejo bundi kivuga ko hari umubare munini w'abafunze kugeza ku 124%.
hari izihe ngamba zo kugabanya umubare munini w'abafunze kuko bituma bakorera abandi bantu bakabaye bari hanze nabo bari gufatanya n'abandi gukora. Icyo cyanyuma ntabwo tucyumvishe. Raporo ivuga ko mu Rwanda umubare w'abafungwa ni 120%. Nabazaga icyaba kiri gukorwa ngo 120%, 124 kwijana ry'abanyarwanda bose ry'abafunze by'ubushobozi bw'amagereza. Uravuga de capacity ya gereza yo kwakira abantu? Yes please. Okay. Hakorwa iki ngo hari gukorwa iki ngo umubare w'abafungwa ugabanuke? Akandi kabazo gatoya nsoza, nyakubahwa twasuraga umuturage mu Kiri muri 2020 mu Kiri cya Gisagara ni mu karere ka Gisagara, hari umuryango wari wagiranye amakimbirane, atubwira ko bafite ubukene buterwa nuko gahunda yagira nk'itabareba kuko bakomoka mu muryango wagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi 1994. Twabazaga niba iryo bwirizwa muri gira inka koko bwacu twumva ari bangamiye ubumwe n'ubwiyunge no gukenesha abaturage bamwe kandi icyaha ari gatozi. Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Intebe. Nyakubahwa Minisitiri, ndumva ibyo bibazo byasuzuzwa bimaze kuba byinshi, tukaza gukomeza. Thank you. Murakoze cyane. Nibyo ni byinshi, ndibaza ko byose tubyuka ntacyo dusimbuka, turagira afite icyo dusimbuka kuko icya mbere ngira ngo ni umunyamakuru wa igihecom ibyinshi yabaje ba ministers, ndabona minister w'abanyamahanga asohotse gato ari buguhe details, ariko uravuga uti ariko reka nkibubwire muri bake ngira ngo icya mbere in principle uravuga uti ese kuba urugendo rw'umujyanama perezida wa Uganda yaje mu Rwanda bigiye gukuraho ya advisory w'abanyarwanda kujya muri Uganda. Ndagira ngo twumve ko abanyamahanga ari process, ni process bimwe bitanda nabigaruka nyine mvuga n'ibyo mugenzi wacu muri RFI yatwajije. La normalisation ya relation diplomatique ni ibintu bitinda, bigira steps nyinshi. Iyo havutse ikibazo abantu baganiraho nkuko bavuze ngo standing issues nyine ni issues ko tubivuga, mugenda muziganira mukagira imwe mukura mu nzira, mukagira indi mukura mu minsi ikurikiyeho, ntabwo ari ibintu birangira umunsi umwe. Niyo mpamvu natangiye mbabwira ko iyo habayeho gufunga umupaka kubera impamvu iyi ku mupaka wa Gatuna hari impamvu zihariye murabizi, ariko indi mipaka isigaye hari impamvu za covid. Iyo ufunga imipaka hari ibyo mugenda muganira. Iyo no kuvuga ngo ese umuntu uje wanyarakenera covid test muti yego tubyumvikanyeho, ese azayifatira mbere yuko asohoka mu gihugu cyangwa azafata mbere yuko yinjira, nabyo mukabiganiraho. Ese muri covid test ni PCR ni covid test yihe category? Nuvuga ngo imubano uri diplomatique uzamo ibintu byinshi cyane, na advisory yatanzwe kubuza abantu kuba bajya mu gihugu iki n'iki igira igiye kurirwaho, ariko ntabwo byose urugendo rumwe ruyikuraho. Kandi ikindi nagira ngo nibutse, ntabwo ari ubwa mbere aje, yaraje ubushize hari ibyakozwe binakomeza kugenda kuko ibihugu byacu bikomeza kuganira n'abaturanyi, n'ubaragarutse natwe kandi umwe zacu zishobora kujyaho anytime nkuko nababwiye. Uyu mubano ufunguye hagati y'ibihugu bibiri abantu babyita imigenderanire. Imigenderanire nuko umwe aza undi akagenda bitewe n'icyo babiganira uwo munsi, bigenda byufungura kugira ngo abaturage babane neza. Ndagira ngo Minisitiri w'Abanyamahanga aze kongeraho ibyo mwabazaga icyo cy'umunyamakuru igihecom. Ibindi wabajije bya kijyanye na Minefura wabaza uti yamaze kugira amafaranga muri Economic Recovery Fund yashyize nka subsidy muri transport. Minefura arayababwira ku bijyanye n'isukari. Ndaha ijambo Minisitiri w'Ubucuruzi ayigaruke anasobanura neza kiriya kibazo cy'isukari. Ndagira ngo tuze kucyumva neza ko dukeneye ko Abanyarwanda bacyumva, batagumaza kuba abantu baspeculatinga kuri kiriya kintu. Ndagira ikibazo cy'isukari Minisitiri w'Ubucuruzi agisobanure neza, aho twaranguraga, impamvu zabyo, ndetse dufite na alternative solution aho turimo gutekereza kugira ngo bitazatinda, ko tubwirwa ko izo nganda zirimo gusanwa zishobora kuzagira mu mpera z'ukwezi kwa gatanu, ariko hagati turimo gutekereza n'ahandi twarangura isukari. Ndagira ikibazo cy'isukari rwose Abanyarwanda bumve ko tuzi ko isukari ijya mu bintu byinshi, tuyikenera mu bintu byinshi n'Abanyarwanda bayikeneye, so tugikoraho umunsi kundi kandi inzego zishinzwe zigikora, ariko Minisitiri w'Ubucuruzi agisubizeho. Kuri update kuri Rwanda yo ni agreement, iyo habaye amasezerano y'imikoranire nabyo ni nka bya relation diplomatique. Ntabwo ngo umubare n'itariki mu bwari cyakozwe umunsi cyangwa ejo, ariko nayo mabwire ko amasezerano hagati y'u Rwanda na Qatar ko mwamvishe arahari, azanashyirwa mu bikorwa, ariko
ntabwo nahita ngo umunsi ngo deadline iyi umwe azakora iki ejo undi akora iki ejo bundi ariko mwumvise nibyo aracyari on aracyari azashyirwa mu bikorwa uko yaganiriwe. Ku bijyanye na RFI, je pense que votre question c'était de demander l'objectif de la visite de monsieur du chef d'état-major des armées rwandais qui est maintenant en visite en France. Je pense aussi que la réponse est très simple, c'est que quand vous savez, il y a eu un moment où les relations diplomatiques entre la France et le Rwanda n'étaient pas très très bonnes. Comme vous le savez, il y a eu la volonté politique de nos deux chefs d'État il y a quelques mois, et donc on a commencé le processus de normalisation de nos relations diplomatiques entre les deux pays. Et la normalisation des relations diplomatiques va avec la normalisation aussi des relations, de la collaboration entre les secteurs. Et vous avez vu, notre ministre de l'Agriculture était en France il n'y a pas 10 jours. Beaucoup de membres d'officiers rwandais maintenant vont en France pour négocier différentes choses. Et comme vous le savez, le ministre des Finances aussi a signé quelques accords de financement entre la France et le Rwanda dans le domaine du développement. C'est-à-dire que vous devez vous attendre maintenant à beaucoup de voyages, à beaucoup de missions entre le Rwanda et la France, et les Français venir au Rwanda et les Rwandais aller en France, parce que les relations diplomatiques sont maintenant ouvertes, on est en bonne relation, et donc on s'attend à ce que les secteurs effectuent des visites à Paris ou en France, ailleurs en France, et que les Français aussi viennent au Rwanda pour différentes raisons, que ce soit pas seulement les raisons de visite officielle, mais aussi dans le domaine de commerce, dans le domaine de business. Donc on s'attend à ce que même les investisseurs français viennent au Rwanda pour explorer les différents champs d'investissement. Donc la visite du chef d'état-major des armées rwandais, du chef d'état-major rwandais des armées, rentre dans ce cadre de la normalisation des relations diplomatiques. Donc, ce qui veut dire que s'il y a normalisation de ces relations diplomatiques, il y aura aussi la coopération dans différents domaines. Voilà, donc c'est ça. Par rapport à votre question vis-à-vis de notre intervention de notre armée en Centrafrique, au Mozambique, vous avez dit que ce sont des pays dans lesquels la France a aussi des intérêts. Je ne pense pas qu'il y ait un conflit. Il n'y a pas vraiment de conflit par rapport à nos interventions. Le Rwanda peut intervenir en Centrafrique dans un champ très très spécifique. On est allé là-bas, ce n'était pas un secret, ça a été publié. Il y a nos forces qui sont là-bas dans le domaine de maintien de la paix sous la couverture de l'ONU. Il y a aussi une partie de nos forces qui sont allées pour aider le pays dans le cadre tout à fait bilatéral. Et donc ça n'a pas été caché, ça a été communiqué et la France était au courant. Donc il n'y a pas l'antagonisme par rapport à ce qui a été fait vis-à-vis de nos relations diplomatiques entre le Rwanda et la France. Donc on y est, on en parle, et les Français le savent, le Français le sait. Et donc il n'y a pas eu jusque-là, il n'y a pas eu de coopération dans le cadre d'aller dans ces pays, entre les deux pays. On y est allé comme Rwanda dans le cadre bilatéral. Et la France aussi, on sait que la France peut intervenir aussi dans ces pays, dans le cadre bilatéral entre la France et ces pays. Donc il n'y a rien qui, je pense qu'il n'y a rien qui dérange ce genre d'intervention. Je vous remercie beaucoup. Il y a eu aussi hari ikindi kibazo cyabajwe n'abanyamakuru wa New Times kigana kuri Economic Recovery Fund. I think I'm going to direct your question to Minister of Finance. He's going to give you more details. Mwabazaga ku bijyanye ngira ngo na rote ya Economic Recovery Fund Phase 2. Ngira ngo navuze mvuga ko tuzagira more awareness campaign kubwira abantu biko ariko Minister of Finance is going to give you more details. Ku bijyanye na niba ntacyo nasimbutse ngira ngo ari cyo kijyanye na Hakuzumuremyi yabaje nawe yabaje bazo bigera kuri 4. Icyambere yavuga kijyanye na n'ububanyi mpuzamahanga, ndagira ngo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga gisubize ushinzwe East African Community. Avuga ngo intumwa zagiye muri Uganda, ubwo ushobora kumuha detail no kugira ngo usubize uramusubiramo. Hanyuma uvuga ku bijyanye na za gereza kubafunza ari 124% bya capacity gereza bafite yo gufunga abantu, nibyo turabizi.
ndagira icyo mbivugaho uvuga n'amakimbirane mu muryango ashingiye ko abantu batahawe inka muri porogaramu bagira inka nacyo ndagira icyo nkivugaho ariko ndasaba na minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi kugira ngo najye kuri comment ku porogaramu bagira inka iri muri minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi ariko ngarutse kuri ijyamagereza nagira ngo rwose mbabwire ko turakizi kiraganirwa gereza zacu ziri overcrowded zirimo abantu benshi ku buryo capacity yarenze ubu dufite gahunda ntabwo turi igihugu gifite umushinga wo kubaka za gereza ko gereza ntabwo ari cyo gisubizo turi igihugu gifite umushinga wo gukora za centre zikosora abantu bagize ibibazo by'amakosa niyo mpamvu mwumvishe ubu hari umushinga ukomeye ndetse umushinga twatashye umwaka ushize ngira ngo abakurikiye amakuru ku bijyanye na Rwamagana gereza Rwamagana aho tugenda twubaka amashuri ya TVET Technical and Vocational Trainings centers mu magereza cyangwa uruhande rwa gereza kugira ngo tugende duhindura aho twitaga ko bafunze bafite ibyaha bimwe na bimwe byoroheje ahubwo biga imyuga kuko iyo dushaka nuko abantu bahinduka good citizens abanyarwanda beza umuntu aramutse akoze icyaha yibye igare ry'umuntu ukamufunga imyaka iniyi n'ubundi ashobora kuvamo atameze neza ariko umwigisha imyuga ashobora kuvamo azi kwikanikira igare ahubwo akagura irye gahunda ya leta ni ukujya kwita ni na mpamvu buriya n'ikigo kirinda ziriya mu itagereza tugita correctional services no gukosora abantu kugira ngo abantu tugerageze kubahindura beza hari umushinga ro munini wo kugerageza kugenda dushyiramo amashuri cyane cyane ay'imyuga icyo ni icyambere ariko naho noneho ziri overcrowd zuzuye cyane uyu munsi tukaba twagerageza kubabonera gatoya kongera kuhasukura kuhongera kugira ngo abantu bashobore kuryama neza ndetse n'umushinga wo kugenda dushyiramo n'ibikorwa remezo wo kubakamo niba hari poste de santé idakora muri gereza tukayitunganya aho abantu baryama aho barira ariko umushinga ntubuza kubona ndo kugira ngo dushyiremo amashuri y'imyuga nawo ukomeze n'imishinga ibiryaniranye icyo kibazo rwose nyamubwira ko tukizi kandi twumva nka leta dukeneye ko ibyo bitunganya ku bijyanye n'ibyo mwese porogaramu yagira inka ngira ngo wavuga ngo gahunda y'u Rwanda yuko ntabwo n'ubushineza bavuze ko muri Gisagara babwiye ko uwafungiye jenoside ava muri porogaramu yagira inka nicyo bazaga nyakubahwa amabwiriza avuga ko umuturage wo mu muryango uwo hamwe n'ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 atemerewe muri gahunda ya gira inka no kuvuga bo nta nka babaha muri la programme perezida yemereye abaturage nagira ngo mvuge ko iyo gahunda atari ya leta ntabwo amabwiriza ntabwo ari guverinoma sinzi aho yavuye guverinoma y'u Rwanda ntabwo ivangura abantu ntabwo yigeze ivuga ngo uzahabwa gira inka utazayihabwa kubitera nyine n'umuntu udafite inka upfa kuri umunyarwanda utuye mu Rwanda ntabwo amabwiriza ndumva guverinoma yigeze yatanga rwose ariko minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi ushinzwe iyo porogaramu arababwira ibigenderwaho kugira ngo umuntu ahabwe inka ariko icyo navuga cya mbere ntabwo amabwiriza leta yatanze yo kuvuga ngo bamwe bazihabwa abandi batazihabwa turi guverinoma ireberera abanyarwanda bose bari mu gihugu minisitiri w'ubuhinzi ubwaze gusubira asobanure ibyo tugenda dutanga inka ni ibintu bizwi biri simple aze kuduha details ntatinze rero nagira ngo mpijambo minisitiri w'ububanyi n'amahanga avuge ku kibazo akuzumenya yabajije Rokunye kwa Prime Minister nyango kibazo cha ije.com cha issues chawe your question yeah yes ya Juba yes problem ya Juba is by engaging them turabwa nabo kugira ngo babaneho visa fees badusha nk'abanyarwanda ariko nyango tubyumvikaneho forasi ni police y'igihugu cyacu yo kubanaho visa ku banyamahanga benshi hari ubwo tuvuga ngo duce $50 ariko nyamara uyu muntu yije mu gihugu cyacu he spends more yishyura menshi ari mu gihugu cyacu kuruta visa twamushyiriyeho so turavugana nabo kugira ngo yivaneho ariko ntabwo ari reciprocity dushobora kuba twabaza mu duhe kuko twabahaye twe ni police y'igihugu cyacu ibihugu byinshi twabanaho visa kugira ngo baze mu gihugu cyacu bagitembereho achi batsiga amafaranga menshi hano mu byo bakoresha mu gihugu cyacu kuko visa dubashyiraho usanga ikumira abantu kugira ngo bijye mu gihugu cyacu so reciprocity rero ntabwo automatic twitwara nka police yacu ariko bo bashobora kuvuga okay tuzabyemera tutabyemera ariko tuganira no kugira ngo babaneho ariko abanyarwanda bafite diplomatic cyangwa se service passports bubaza abanyarwanda free ntabwo bishyura bagiye mu Southern Sudan so tuganira nabo ariko sinabwira ko biro automatic biza automatic nibinjira mu yesifure basayininze protocol
za common market cyangwa se customers union, icyo gihe biza automatic abanyarwanda bagiye batishyuye nuko nabo bazahanga batishyuye. Ariko for us nk'abanyarwanda turebe mu buryo bwaguye kuvanaho visa biri mu nyungu zacu nk'igihugu. Abantu binjira hano batishyuye visa iyo bageze mu gihugu cyacu badusigira byinshi kuruta iyo visa twubaca amadolari 50-30. So turebe dutyo murakoze nyakubahwa Prime Minister. Akindi ngo ucyumve nacyo. Yes, go ahead. Murakoze cyane. Muri mu cyemezo Uganda yari yafashe cyo kusubiza neza umubano hagati y'u Rwanda nayo na Uganda, hari amakuru yavuze ko intumwa za Uganda zagiye kureba General Kayumba Nyamwasa ndetse zikanambwira ko ngo nta nkunga Uganda izongera kubatera. Nabazaga ko amakuru namwe hari intumwa z'u Rwanda nazo zaba zarajyanye n'iza Uganda cyangwa niba muri rusange urwo rugendo rwarabayeho n'ibyaruvugiweho. Ngira ngo tuyumva nkuko namwe mwayumvise, ariko abagana bagiyeho muri gahunda zabo zo kupikana bariya twe ntabwo tuma kujyana nabo, nta n'impamvu kuko uko dufata bakwimunyamaswa nk'abantu bashaka guhanganya umutekano w'icyacu birazwi. So nta mpamvu zo kumikana ngira ngo bagiyeho mu bibanira byabo nabo ariko ntabwo twungiye guto dushobora kujyana nabo nishoboka. Murakoze. Ngira ngo ikindi Minisitiri w'Ubuhinzi n'Ubworozi agarukiye kiragira inka akatanga details uko bikora. Murakoze nyakubahwa Prime Minister. Yanavuze ko ari umuryango umwe gusa, bivuze yuko abantu benshi barazibona. Ntabwo biriya mwavuze biri mu mabwiriza ya Girinka. Umuryango uwo ari we wose ubundi twagenderaga no ku byiciro, uri mu cyiciro cya mbere cyangwa icya kabiri cy'ubudehe, ufite ubushake bwo guhabwa inka barayihabwa. Biriya wavuze yuko ari imiryango yabifitanye isano no gukora jenoside, yuko idahabwa inka ntabwo ari byo na gato. Habaho na komite, mu mabwiriza uzasangamo na komite z'abantu bahitamo abaturage bazahabwa inka. Haba harimo abahagarariye inzego zose, abagore, urubyiruko, ubuyobozi, noneho bagahitamo abantu bazahabwa Girinka. Iyo uko inka zigenda zihabwa iyo miryango kuva ku muryango wa mbere kugeza kurangiza, ariko kiriya mwavuze ntabwo kiba mu mabwiriza ya Girinka na gato. Murakoze. Nagira ngo ndabona dusigaranye iminota mikeya. Hari ngira ngo ibibazo bibiri Minefrago bamaje ngo yagiye muri subsidy muri transport. Ngira ngo n'ikizo cy'isukari nagira ngo Minicom ngira ngarukeho asobanure neza. Hanyuma na New Times yabaje kujyana Economic Recovery Fund, Minister of Finance agikora comment tubone gufata indi round. Makuye kwa Prime Minister, angira ngo ikibazo Arabimaro yabajije kuri amafaranga leta imaze kuyibona cyangwa gutanga nk'inyunganizi muri public transport kugeza mu kwezi kwa 10 umwaka ushize leta imaze gushyiramo miliyari 29 na miliyoni 3, ariko nkuko nyakubahwa Prime Minister yabisobanuye harandi nanone yongewemo ay'amezi 6 kuva mu kwezi kwa 11 kugeza mu kwezi kwa 3 angana na miliyari 10. So no kuvuga ko amafaranga leta imaze gutanga se cyangwa imaze kwemerera gushyira muri icyo kigega ari miliyari 39 na miliyoni 3. Minicom kugisukana. Murakoze nyakubahwa Prime Minister. Ku bicuruzwa bavuze nk'uko umunyamakuru w'igihe yabitangaje, harimo ibicuruzwa bike byagiye bihinduka mu biciro, harimo isukari, amavuta yo guteka n'isabune. Mpereye ku isukari, mu myaka 3 ishize hari ibihugu twaranguragamo isukari, kuko isukari yo mu Rwanda yakorwagiraga ku 10% y'isukari dukenera mu gukoresha, bivuga ngo isigaye yakurwaga hanze. Ariko hashize imyaka 4 u Rwanda rutangiye kureba ibihugu bitari byo hanze Afrika, ahubwo byo muri Afrika byo kuranguramo isukari.
muri kino gihe rero twaranguraga mu isukari ahantu hatandukanye, ariko abayizana harimo mu bazizana hano mu Rwanda harimo abacuruzi bafite nka 35% y'isukari yatugezagaho, wari ufite inganda muri Malawi, muri Swaziland no muri Zambia, byose bigemura isukari muri kano gace. Mu gihe rero cy'imvura kenshi inganda zitunganya amasukari zikora maintenance, zikora amasuku y'amamashini, ku buryo rero biri mu byatumye isukari yagwaganga isa nk'ihungabanya, ariko ibijyanye no gutunganya cyangwa se amasuku y'amamashini twizera ko mu mpera zo kwa kane ndetse mu ntangiriro z'ukwa gatanu byabyangije gusubira ku murongo. Gusa muri icyo gihe n'ubusanzwe bituma twerekeza amaso n'ahandi twarangurira, niyo kamere y'ubucuruzi. Iyo twatenye kwerekera mu bindi bihugu bishobora kuduha n'isukari, harimo n'izimwe zaje zinahenzeho gato, ariko mu guhenda nabwo navuga ko ku rwego rw'abacuruzi bagiye barangura, hari bari bashatse kugira ngo buname hejuru y'abaguzi, bakaba babaca amafaranga menshi nk'uwaranguye vuba aha. Ibyo rero biciye mu kigo gishinzwe imisoro, habemo gusuzuma ndetse no guhana ku bantu bigaragara ko muri system baguze iyo sukari ku mafaranga make, ariko bagashaka gukubirana abantu babaca amafaranga menshi, kuko yabasha kugaragara muri system uko yabiranguye n'uko yabicuruje uwo munsi. Abatandukanye bagiye barangwa kandi banatangazwa n'urwego rw'ikigo gishinzwe imisoro. Tukizera kandi ko n'ubundi mu kumza tureba ibindi bihugu bya Nyafrika kugira ngo dutsure imbere, duteze imbere ubuhahirane Nyafrika. Nanavugira ko no ku mavuta ndetse no ku masabune, amavuta amenshi tuyaturutsa mu Misiri, andi tukayavana mu bihugu bya Aziya, ariko yo n'ubundi amaze hafi iyi myaka 2 ya Covid, igiciro cyana kizamuka buhoro buhoro bitewe n'ingendo zo mu mazi zigenda nazo zihindura igiciro. Icyakoze twavuga ko muri iyi myaka 2 twabashije kwiteza imbere nk'uko nyakubahwa Prime Minister yabivuze, ku buryo habashe kuboneka inganda mu Rwanda zikora amavuta uzimaje kuzamuka ziva kuri 37% y'amavuta dukenera mu Rwanda, ndetse twanatangiye kuganira nabo ku buryo bari kwerekeza amaso ahandi bashobora kurangura icyo bita raw material, amavuta yibanze cyangwa se yakenera gukoresha kugira ngo babyare ayo mavuta mu bihugu duturanye. Tukabona ko nabyo biri mu cyerekezo cyiza. Ayo mavuta rero iyo azamutse ku giciro, n'amasabune akorwa mu bikatsi cyangwa se mu bisigazwa byatunganyije amavuta, bivuga ko ibirangurwa mu gukora amavuta iyo bizamutse igiciro ho gato, n'amasabune na birajyanirana. Ariko tukabona ko icyerekezo cyo kugira ngo urusheho gushaka andi masoko Nyafrika by'umwihariko kugira ngo urusheho kwaguka. Ndumva nyakubahwa Prime Minister ibyo nasobanura. Murakoze kwa PM. Hari Edwin Asimwe from the New Times. He asked an additional question about the Economic Recovery Fund, mainly the criteria and some details. I explained how the initial fund was used across different sectors, and also I informed the press that we have increased this fund almost more than 3 times. So the new fund that is coming, or actually is already there, include about 150 billion francs for investment, and this will prioritize key sectors that are expected to have a significant contribution in the economic growth and the recovery, which are sectors of manufacturing and their value chains, the agriculture and value chains, and construction and all value chains, and others. So any investment in those sectors will be eligible, subject to the viability of the project as assessed by the banks and microfinance institutions. 30 billion will be used by BDF to increase its guarantee capacity to support all borrowers. 7 billion will be used for loan restructuring for companies that are still struggling to pay back to service their loans. This product existed before. And the rest will continue to support working capital for existing businesses that have been affected by COVID-19. The general criteria to access working capital
is to demonstrate that a company has been affected by COVID-19 at least at 20% if you compare the turnover before COVID and the turnover during COVID. Initially, it was 30%, but we assume that by this time, there is some progress. Now the requirement is not 30%, it's only 20%. So we think that this additional fund will continue to support private businesses as it supports also the economic recovery in general. You also asked the question about our economic strategies in view of the global issues. Generally, we remained consistent with our strategy for economic transformation, which we have been implemented since 2017, which will end 2024, with some adjustment in the priority spending to respond to emergencies of COVID-19. So as we recover, we remain consistent with our strategy to achieve our targets by 2024. We are also observing the trends, the global trends, about the economic implications of the Ukraine crisis. So we are following closely to see what could be the impact on our economy and how we respond. But given the experience of COVID-19, so we are prepared to respond as well whenever there is a threat on our economy. Thank you. Murakoze, twagira ngo duhereye hariya buri munyamakuru abaze ikibazo kimwe, hanyuma hari n'abahagaze babahereza mikoro, dufate nibura ibibazo 10 kimwe noneho babisubize. Tubanze kuri abangaba bafite mikoro, noneho n'abariya bahagaze kimwe hanyuma nduba twasoreza aho ngaho. Murakoze nyakubahwa Minisitiri w'Intebe, nitwa Tito Dusabirema, ankora Radio Flash na televiziyo. Abacuruzi mpuzamahanga cyangwa se bakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka baherutse kuvuga ko nubwo imipaka yafunguwe hagati y'u Rwanda n'Ubugande hari ibicuruzwa bitaremera kugera ku butaka bw'u Rwanda kandi ibimenyetso by'umubano mwiza byigaragaza. Ese niba abacuruzi bavuga amakuru y'ukuri byabiterwa n'icyara buri kimurakoze? Kugira ngo mfashe moderator gato yabahaye room nini ngo mufate ibibazo 10, reka dufate 5 by'ibindi 5 ariko urese abaza kimwe kugira ngo bitaba byinshi tukabyibagirwa, ngira ngo byaba byiza kugira 10 cyarimo. So warubajije? Narimbajije ko hari abacuruzi bambukiranya imipaka cyane cyane abacuruza hagati y'u Rwanda n'Ubugande bavuga ko hari ibicuruzwa bitaremererwa kugera ku butaka bw'u Rwanda bivuye mu Bugande, nyamara ibimenyetso by'umubano mwiza bigaragara. Harabura iki, biterwa n'iki? Murakoze. Murakoze ku mijambo. Nitwa Rugambwa Gerard, magarariye ikinyamakuru Rokanape. Nari mfite ibibazo 3 ariko reka mbaze kimwe nk'uko nabisabwe. Buriya imishahara mu bigo byigenga igengwa n'amasezerano y'akazi gusa, nta kuntu leta yabasha kugiramo ijambo, kuko iyo urebye urubyiruko rurimo kurangiza amashuri ubu ngubu barimo barahembwa amafaranga make cyane, hagati y'ibihumbi 100, 150 bikagarukiraho. Hari iyo urebye byatangiye na mbere ya COVID, ubu muri COVID rero byarushijeho gukomera, kandi nkibaza impamvu leta itabasha kugira icyo ibabaza, kuko yatangiye no kubaha amafaranga yo kubafasha kugira ngo babashe kuzahura ubukungu. Numva rero leta yari kwiye kubijyamo kugira ngo abo bana bareke kurengana. Kubona umuntu yiga kaminuza akarangiza bakamuha ibihumbi 100 ntabwo bikwiye. Murakoze. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Prime Minister. Nitwa Edmund Kagire, ndi umunyamakuru wa Kigali Today ya KT Press. Nyakubahwa Prime Minister, ngira ngo mwabisobanuye neza ibijyanye n'izamuka ry'ibiciro n'ihindagurika mu masoko mpuzamahanga,
ariko iyo ivuganye n'abaturage baravuga bati solusiyo ihari ni ukureka ibicuruzwa biva mu bihugu duturanye biciriritse bikinjira. Ese hano leta ntishobora kuzisanga mu gihirahiro cyangwa se dilema, kubera ko ku ruhande rumwe leta iravuga iti tugomba guteza imbere made in Rwanda, ariko ku rundi ruhande hakaba icyifuzo cyo kuba habaho wenda ikintu umuntu yakwita kudohora ibicuruzwa bihendutse byo hanze cyangwa se byo mu bihugu duturanye bikaba byakwinjira kugira ngo iki kibazo kizamuka ry'ibiciro kigabanuke. Ese hano leta izabyitwaramo ite? Nyakubahwa Prime Minister, nashaka gusaba Minister wa Finance ka clarification ku bijyanye na Economic Recovery Fund. Ese aya mafaranga y'inyongera miliyoni 450 cyangwa se miliyari 450 arahari, yarabonetse? Ese leta yayakuye he? Ni inguzanyo? Ngira ngo twifuza kumenya detail zayo, kuko ubona amafaranga miliyoni 450 z'amadolari menshi. So nifuza kumenya niba yarabonetse ahari. Wenda kuri icyo still, ese hari ubushakashatsi leta yaba yarakoze kumenya ko amafaranga yatanzwe sofa yakoreshejwe neza, uretse reports zatanzwe na bank cyangwa se n'ibigo, ni haba harabayemo wenda ubundi buryo amafaranga yaba yarakoreshejwe nagere kuri impact yari ikenewe? Murakoze cyane. Monsieur le Premier ministre, Simon Wolfart pour l'agence France Presse et France 24. Quelles mesures ont été prises pour limiter l'impact économique des sanctions contre la Russie du fait de son invasion de l'Ukraine? Le prix du carburant a en effet grandement augmenté ici au Rwanda, récemment environ 25% du fait de ces sanctions. Qu'en est-il également de l'importation de blé, car le Rwanda dépend en grande partie de l'importation de blé depuis la Russie? Merci beaucoup. J'ai une question pour Monsieur le Premier ministre. Mariam Koné pour TV5 Monde. Vous avez sans doute déjà évoqué le sujet. J'aimerais savoir où en sont les relations diplomatiques avec le Burundi. Je sais que ces dernières semaines, il y a eu des échanges de délégations entre les deux pays. Est-ce qu'on peut s'attendre dans les semaines à venir à une normalisation des relations diplomatiques entre le Rwanda et le Burundi? Merci. Murakoze, reka basubize ibyo ngibyo bitanu, nyuma turongera dufata ibindi bitanu dusoze. Voilà, murakoze. Ngira ngo ikibazo cyakurikiye cyari cya flash, ni flash, radio flash wa radio simbizi cyangwa flash FM simbizi, murankosora nibeshya, ariko ndumva mwavuze ko ari flash. Mubaza ibicuruzwa, mubaza ngo impamvu niba twarafunguye imipaka, niba nubishe neza ntaza kwibeshya ngo asubije utabaje kugira ngo baza ngo kuki twafunguye imipaka ariko ibicuruzwa bikaba bitaremerwa kuva muri Uganda, nicyo bajije. Yego, icyo ngira ngo ntabwo cyarubanye n'amahanga, nta gishyira minisitiri w'abanye n'amahanga, cyo ni ikibazo kiri procedures zikoreshwa. Twafunguye imipaka nibyo, twemera ko abo byari twiturya n'uruza rw'abagenda n'abagaruka n'abacuruza, ariko kubera ko umupaka wamaze igihe ufunze, cyane cyane wagatuna nyine murabizi kuko wakagitumbura akora nta kibazo. Hari ukuvuga ngo ibicuruzwa bigomba kwinjira, hari ugusaba. Muzi ko bicyo bita licence d'importation, iyo ugiye kwimportinga ibintu bivana hanze hari ibyo usaba. Ibyo usaba rero iyo ari ibiribwa bisabirwa cyangwa imiti bisabirwa muri FDA, yabirwa byanyuze mu Ruganda cyangwa se imiti. Ibiribwa bindi bitanyuze mu Ruganda usaba icyo bita RICA, nayo murayizi. Wamara gusaba, hari ukuntu inzego zikorana zigakorana na Revenue Authority, bakaguha ya licence rwa rupapuro rwemera kujya kuzana ibyo bintu. Nyuma hakaza icyo bita kuverifya noneho la qualité y'ibyo uzanye, the quality niba imeze neza n'ibindi bijyana nabyo. Ubu rero dufunguriye nibyo twabonye abantu muri system, kuza muri na application ikora muri system, basabye kugira ibyo batangira kuzana gucuruza babizana mu Rwanda, abantu barahari. Ahubwo ikirimo gukorwa ubu ni assessment kugira ngo bive muri za nzego ebyiri, abasabwe bemeze ko ibyo bicuruzwa bizaza bifite specifications nizi byuje standard, hanyuma Revenue Authority bane kwishyuringa noneho the license. So niyo process irimo, wenda icyo mwatugana uko ishobora kuba igenda itwara iminsi, ariko tubwira abacuruzi ko
gucuruza na Uganda biremewe ntabwo bivuga ko twarafunguye, ariko hari process, hari procedure zikorwa kugira ngo umucuruzi arangure. Nagira ngo icyo kibe clarified, cyumvikane ko ubucuruzi buremewe, ariko bitavuze ngo twafungwa n'urara uzanye ibintu bizane, ahubwo hari procedures zikorwa muri za nzego twavuze zemera gucuruza n'uburyo ibintu biva mu gihugu bijya mu kindi. Ku bijyanye na Gerard wa Lokanape yavuze ati imeshyara mu bigo byigenga, njye naho ndagisubiza umwanya munini ko ubundi bigo byigenga bijyana contract n'ubikorera. Icyo turimo gukora nka leta mu minsi iri imbere hari ugushyiraho minimum wage, amafaranga make umuntu yahembwa mu gihugu. Iyo process going on, turimo kubiganira n'inzego tuzagira igihe tuvuga ngo ariko ubundi umunyarwanda wakoreye undi, wakoreye company, wakoreye ikigo iki n'iki, amafaranga make atajya munsi ahembwa nayahe. Iyo ukunze gushyira minimum wage, ibindi noneho haza contract yumvikana bitewe n'akazi ukora, amasaha ukora, expertise yawe. Ariko icyo navuga nuko tutari twayishyiraho ngo itorwe ibizwi, niyo mpamvu izo fluctuations zigihari. Turimo rero kubikora kugira ngo guverinoma izari igihe hajyaho babyitangira mu Kinyarwanda umushahara fatizo umunyarwanda aheraho atangira guhembwa yaba kuri leta cyangwa abakora private sector. Byo tubirangiza ngira ngo wenda bizabaye intangiriro, ariko again nanone ntabwo bizasubiza icyo kibazo wenda ufite, kuko minimum wage ivuga ngo na amafaranga make umuntu ahebwa, ntibivuze ko n'undi hagati muri za negotiation umuntu mu rwego rw'igenga adashobora kuguhenda cyangwa se nenga umuhende. Niyo mpamvu rero byitwa contract hagati y'abantu y'umuntu n'uwakorera. Ntabwo rero tufite ubushobozi bunini cyane, ariko wenda twaza mu itegeko rigenga abakozi batari hari icyo babivuga, ariko numva nta cyanditse mu bakozi bakora inzego zigenga. Ariko ikibazo kirumvikana, wenda buriya hari ibindi dukora tuvuga ngo hejuru beyond amategeko, turenze ibyanditse mu mategeko. Hano iyo tuganira n'inzego z'abikora ko buriya turakorana, kuba twababwira duti hakaba kuganira tubabwira kuko twe turebera abanyarwanda. Kuba hari urwego rwigenga wenda twasanga rupeneriza cyane abanyarwanda rukashyira kure, ibyo hazaba ibiganiro, ariko ntabwo navuga ngo ari itegeko ribikata ribigenga ngo nudahemba uyu muntu nawe umuhemukiye, ariko ibiganiro byo ntabwo byabura. Nicyo nabivugaho. Hanyuma mugenzi wacu umunyamakuru muri Kigali Today yavuze ati ibiciro, ngira ngo ikibazo bazabagiwe na kiriya, avuga ati ibiciro by'ibicuruzwa biva mu baturanyi mu bihugu duturanye ntimwareka bikinjira, ariko ashyira akana tese nimureke bikinjira ntimuzaba muri dilemma yo kubizinjira ngo ibyacu bikagura make. Nagira nkubwire ko mu bucuruzi nk'uko amategeko ya East African Community bivuga, ntabwo tuzicuruzwa ibintu bikwinjira, ariko buri gihugu kigira strategy yacyo yo kuvuga ngo nanjye nongere production iwanjye. Ubwo niyo mpamvu natwe nababwiye ngo utanga incentives. Iyo urebye incentives duha inganda ubu ngubu zigaragara muri program ya twavuze yitwa manufacturing way to recover, no kugira ngo umuntu ubakira uruganda ruguze make narangiza n'igiciro kiza kiri affordable. Ibindi dukora murabizi ni ibiciro par exemple by'amashanyarazi. Twavuga ngo umuntu ufite uruganda rukora ikintu kinini kugira ngo igiciro kigwe hasi cyane nasohora product ya nyuma nuko yabashye amashanyarazi make. Hari byinshi tugenda dusonera abanyenganda n'abacuruzi kugira ngo ture kwicuruzwa byacu byaba competitive muri region. Ibyo turabikora. Ubwo ubucuruzi ko bufunguye ntabwo twe nk'u Rwanda tuvuga ngo tubuje ikintu kiva mu gihugu kinini kikuza ngo kugira ngo kita competing n'icyacu, as long as icyo kintu cyacuje quality cyujuje ubuziranenge bumeze neza tuzakireka kize ku isoko. Natwe ahubwo nk'igihugu n'abashoramari bacu turedi kuvuga ngo natwe ibyo dukora biri competitive, bishobora kujya ku isoko bigahangana mu bwiza no mu buryohe. Nicyo nakubwira rwose, ntabwo twe tuzi ibicuruzwa byacu kwinjira. Of course cyabo ni igihe nyine imipaka yari ifunze kandi murabizi nabwo ntabwo twagaritse, twavuga ngo imipaka irafunze ku bantu, ariko transport y'ibicuruzwa byaragendaga, murabizi trucks zabaga za Tanzania n'ahandi zigenda. Nicyo navuga ku bijyanye rero na ikigega Economic Recovery Fund phase 2. Minister of Finance wavuze ko wabashije ubwo ari bugusubize, ntabwo ndamusubiza ko wavuze uti ndashaka gusubira na Minister of Finance, ubwo ntibashakaga ngo amafaranga yavuye. Hanyuma uranavuga uti ese yatanzwe akoresheje neza, byo ndagira ngo nkubwira ko akoreshejwe neza. Actually niyo mpamvu nashaka kugira ngo mbamarize impungenge nahere mbanze mbabwira impact yagiye iboneka. Igihe nababwiraga nti iyo Economic Recovery Fund tuyashyira muri public transport, itike y'umuntu ivuye kuri ikagera kuri aya, ahenshi usanga yagigabanya amafaranga 1000 ku mupasaje wagiye mu rugendo hanze. Nabwo nagonetse mu mujyi wa Kigali. Mbabwira ibijyanye n'amahoteli, bantu babwira nti udafasha amahoteli agapfa burundu. Impact twa no kwibona not only kuri tourism sector, ahubwo twa no kwibona no ku buhinzi. Ba urugero rw'igihe amahoteli yafunze n'amaresitora, tukaza gusanga ubuhinzi bwagize
products zirimo kugurishwa kuri hoteli na resitora zirafunze. So iyo dufashe rero niya strategy nabwiye nka muri ekonomi y'u Rwanda dufasha dukora icyo dushaka gupromotinga value chain yose. Ayatanzwe nakwashiranga ko yakoreshejwe neza, ni ikintu twashyizemo imbaraga tuvuga ngo tudashyiraho amafaranga yo gufasha abaturage kuzahuka n'ubukungu bw'igihugu noneho bigapfa. Twayakoresheje neza rwose. Je pense que la question qui a suivi, c'est la question de France 24. Il a posé la question, c'est l'impact pour... je pense que ta question, c'est pour éviter... Qu'est-ce qu'on fait pour éviter l'impact de la guerre entre la Russie et l'Ukraine, hein? Vous avez précisé que nous importons de la Russie le blé. Je peux ajouter aussi qu'on importe de là aussi les fertilisants. Et donc, les chiffres sont connus. Normalement, ce qu'on fait, c'est qu'il n'y a pas, normalement, il n'y a pas de commerçant rwandais qui va importer directement de la Russie. Mais nous avons des produits qui viennent de la Russie. Essentiellement, les deux produits dont j'ai parlé. Il y a le blé, qui est à un taux de 64%. Le blé que nous utilisons au Rwanda, 64% de cette quantité vient de la Russie. Est d'origine de la Russie comme origine, mais nous l'importons de la Tanzanie. Alors, ce que nous avons fait, c'est que nous sommes en train d'essayer de diversifier les ressources. Il y a le blé qui vient d'autres pays. On est en train de voir comment trouver les sources alternatives. Mais aussi, en cherchant les sources alternatives, on est en train de voir comment on peut mélanger les produits du blé avec les autres produits qu'on produit ici au Rwanda, comme les tubercules, pour faire le pain, autre chose qui normalement était fabriqué à 100% à partir du blé. Donc, ce sont des solutions alternatives que nous sommes en train de chercher et nous y travaillons ensemble avec le secteur privé et les ministères de l'Agriculture, le ministère du Commerce sont en train d'y travailler jour et nuit pour voir les solutions alternatives à cette question. Pour les fertilisants, nous importons, les fertilisants qu'on utilise au Rwanda pour l'agriculture, 14% aussi viennent de la Russie et on est en train aussi de trouver d'autres solutions alternatives. Mais ce que je peux dire, c'est que vous avez mentionné le prix des produits pétroliers. Le prix qu'on a aujourd'hui pour les produits pétroliers ne dépend pas de la crise actuelle. Donc, c'est-à-dire que nos calculs nous montrent que nous avons commencé à sentir cette crise dans les produits pétroliers peut-être d'ici un mois. Parce que ce que nous sommes en train d'utiliser maintenant, ce sont les produits qui ont été importés il y a 2 mois. Et donc, l'impact, la montée du prix pétrolier dont j'ai parlé, et pour lequel nous avons donné aussi le subside de 50% de l'augmentation, la semaine passée, il y a 2 semaines d'ailleurs, ne dépendait pas de la crise ukrainienne. Non, ça c'était l'augmentation normale du prix du pétrole qui dépendait du marché international. Et c'est comme ça qu'en tant que gouvernement, nous avons décidé de casser cette augmentation de 50% pour le mazout et 50% pour l'essence. Donc c'est comme ça que le subside a continué, le support du gouvernement a continué pour essayer de diminuer l'impact du prix du pétrole, des produits pétroliers à la pompe. Et voilà ce que je peux dire par rapport à cette question. La question de TV5 Monde, vous avez parlé des relations diplomatiques avec le Burundi. Et la question est de dire, avec la mission du ministre de la Défense au Burundi, cette semaine, est-ce que nous pouvons nous attendre à une normalisation des relations diplomatiques? Je pense que c'était ça la question. Ce que je dois vous dire, c'est que on est en train d'y travailler. Il y a la volonté des deux côtés. Je pense que vous suivez de près ce qui se passe dans la région. Il y a quelques semaines, le président burundais avait envoyé une délégation au Rwanda comme mission avec un message spécial pour le président de la République rwandaise. Et donc, si vous voyez ces échanges d'émissaires, échanges de messages, ça nous montre que les deux côtés, nous avons la bonne volonté d'ouvrir, de relancer ou bien de reprendre ou de normaliser nos relations diplomatiques. Donc, la volonté est là. Et donc, c'est comme ça que nous commençons à avoir différentes missions venant soit du Burundi, venant ici au Rwanda, ou bien les Rwandais qui allons maintenant au Burundi pour discuter comment est-ce qu'on peut normaliser nos relations. Donc, ce que je peux dire, je ne peux pas préciser à quel moment ou à quel mois est-ce que les relations vont 100% se normaliser, mais ce que nous vivons maintenant, ce sont de bonnes indications, ce sont de bons indicateurs qui montrent que les choses commencent à se normaliser de plus en plus.
Et si vous pouvez voir, par exemple, il y avait plus de 3 ans, il n'y avait pas une mission officielle entre le Rwanda et le Burundi. Maintenant, si on commence à échanger les missions officielles, les délégations officielles, ça montre que les choses sont normalisées de plus en plus. Voilà. Ndibaza ko byose nabishubije. Murakoze nyakubahwa minisitiri, twagira ngo dusoreze aha ngaha, abasigaye baratwihanganira kuko amasaha yagiye, kandi tubashimira kuba mwitabiriye kino kiganiro, tunabasaba cyane cyane kubisobanurira n'abatabasha kubikurikira kuko byacaga kuri televiziyo, en promettant également pour la prochaine fois d'avoir une traduction pour toute la conférence. Merci et bonne soirée. Nagira ngo nanjye mbashimire tumwanya nshimire abanyamakuru mwese mwitabiriye iki kiganiro. Narababwiye ubushize n'uturongera tubabwire tubafata nka our key partners, muri abafatanyabikorwa beza bacu, kandi twemera ko tutabaho ngo dushobore gutambutsa ubutumwa dutanga nka leta n'imikoranire yacu n'abaturage itangazamakuru ridahari. Ikindi abashima ko itangazamakuru y'u Rwanda dushima ko rirateye imbere, murakora neza, mukomereza kandi mudufashe gukomeza gutanga amakuru meza asobanutse, kandi murabikora turabashimira. Mukomeze mwafatanya ibikorwa beza, mujye mugura mwiza.